Akagabo gahimba kandi kataraza ko wahiye ubwoba dore ntore ngwiraganya uraganya ukugandikijo si niko rivunika mwibice abaturanyi bawe barambiwe ubwo bwibone umugabo mbwana bwo yemera ikosa umugabo mbwana yemera guhinduka intabwirwa ibwirwa ruko amaso atukuye amahamwe rero izi ngaruka nawe uzikikira agatsiko kahiye ubwoba impande zose karagoswe ngaho karapfunda imitwe umutego mutindi erega wishe nyirawo ikinyuma kimaze imyaka kiganje kiratsinzwe ibyaya fuperi namanyetenyete ibikorwa byayo byose namanyetenyete amagambo yayo yose namanyetenyete politike yayo nayo namanyetenyete ibyaya fuperi namanyetenyete ibikorwa byayo byose namanyetenyete amagambo yayo yose namanyetenyete politike yayo nayo namanyetenyete Uganda irakora ngo ngaho karabaye Burundi bwakoma ngo ngaho mutabare Tanzania urabizi yarakwihanangirije abanyekongo barambiwe amanyetenyete FPR inzu yawe yubatse ku musenyi umuyaga urawushye inzu yawe iraguye FPR inzu yawe yubatse ku musenyi umuyaga urawushye inzu yawe iraguye agatsiko kahiye ubwoba impande zose karagoswe ngaho karapfunda imitwe umutego mutindi erega wishe nyirawo ikinyuma kimaze imyaka kiganje kiratsinzwe ibyaya fuperi namanyetenyete ibikorwa byayo byose namanyetenyete amagambo yayo yose namanyetenyete politike yayo nayo ibyaya fuperi namanyetenyete ibikorwa byayo byose namanyetenyete amagambo yayo yose namanyetenyete politike yayo nayo namanyetenyete fuperi inzu yawe yubatse ku musenyi umuyaga urawushye inzu yawe iraguye fuperi inzu yawe yubatse ku musenyi umuyaga urawushye inzu yawe iraguye ibyaya fuperi namanyetenyete ibikorwa byayo byose namanyetenyete amagambo yayo yose namanyetenyete politike yayo nayo namanyetenyete Banyarwanda, Banyarwandakazi, nshuti za radio, televiziyo y'Isi n'Ijuru basuhuje kuri iki cyumweru ku itariki ya 29 z'ukwa gatanu. Shalom, shalom, tubifurije amahoro, Kristo Yesu akuzwe ku bayisilamu, salama, salama. Donc, ntangiye iki kiganiro cya kiganiro mukunda cyane cyo muri Minisiteri y'Ubutabera yitwa ngo ipfundo ry'ubutabera. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'abasangwa basanzwe hano bakunda cyane babashe kubaganiriza ngo tubabwire uko biri kugenda mu karere uyu munsi turaganira kuri iriya ntambara FPR yikururiye aho abantu bose noneho babamenye babavumbuye ntabwo kubavumbura ari kwitamba gusa n'abanyekongo n'abaturanyi bamaze kubavumbura babise abateroriste ariko mbere yuko tujya mu kiganiro byimbitse nsuhuze nabo muri chatsi nsuhuza abanyarwanda bose nsuhuje abanyarwanda b'impirimbanyi za demokarasi abanyapolitike abo bose bari muri prison abo bose ndetse bari no muri prison ifunguye mugira amahoro burya ngo nta mvura
dahista bya FPL namanje tengete ibyawo bimaze kujya hagaragara muhumure ntamvu ridahita rwose abanyarwanda bagiye gutabarwa nta gushidikanya murakoze rero tugiye guhereza abantu bose muri Zoom kugira ngo babasuhuze hanyuma mwicare mugwe neza tuganire tuvuge ibyo wacu murakoze umwanya no wawe Madame Sezi. Ya murakoze cyane mwamikazi Betty nagusuje nsuje abo turi kumwe muri Zoom nyakubahwa ministre Innocent nagusuza sazanjye Gaston komere mukomere nasuza abari muri Zoom nasuza abanyarwanda aho bari hose ndasuhuza abadukurikiye nonaha bari muri chat mbabwira ngo mukomere mukomere ku rugamba kandi muhumure tuzatsinda mukomere ndakurikizaho bwana Gasto kugira ngo dusuhuze musaza wanjye rwose musaza wacu komera komera murakoze Sir Betty nanjye nagira ngo mbasuhuze nizere ko mumeze neza nsuhuze bwana Innocent nsuhuze na mushiki wanjye mukuru Sezi nizere ko ibiganiro tugirana biragira abanyarwanda kamaro cyane cyane tugasobanura ku ibintu bimeze muri kariya karere na nibyanashoboka wenda n'ukuntu abantu babyirinda kandi tukagerageza kureba ukuntu twagira uruhare mu gushaka igisubizo kirambye mu bumwe no ku mahoro ya kariya karere kuko karakeneye nuko murakoze murakoze cyane nyakubahwa Gaston kuba rwose mutubwiye ko mwifuza kugira ngo dushake amahoro arambye muri kiriya gihugu ijambo ni ryawe ministre Innocent murakoze cyane Madame Betty utuyoboreye ikiganiro abanyarwanda abanyarwanda kazi mudukurikiye none ku itariki ya 29 Gicurasi 2020 kuri gicamunsi turabashuhuje aho muri hose duhereye kubo turi kumwe hano bamaze kuba basangwa bari kuri table d'honneur turasuhuza n'abari muri sale babandi babari muri chat dufata ko bari muri sale turi kumwe baduha ibitekerezo abo turaza kubagarukaho tubasuhuza by'umwihariko turasuhuza kandi abanyarwanda aho bari duhereye ku banyarwanda cyangwa se bene wacu b'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda badukurikiye muri aka kanya bakaba bari ku muriro baterwa n'umuturanyi wabo mubi agatsiko k'abavantara inkotanyi turasuhuza tubihanganisha tubabwira ko iyo gahunda mbi y'umuturanyi mubi tutayizi kandi tutayishyigikiye tutanayemera ko turi abaturage turi abanyarwanda b'abanyamahoro ibyo ntitubishyigikiye turasuhuza rero n'abanyarwanda bari mu gihugu bavukijwe uburenganzira bwose umuntu ashobora kugira bakaba barabaye abagaragu mu gihugu cyabo nk'uko abakongomani ubwabo bari kubitubwira turabasuhuza tubakomeza kandi tuzi ko bazi ubuzima barimo ko iki gihe cyageze gihe cyararenze tugeze mu gihe cy'amahindura tugeze mu gihe kidasanzwe naho twateguye iki kiganiro kugira ngo tuganire nk'uko umuvandimwe wacu Gaston yabivuze suhuza cyane nkasuhuza na Madame Sezi nawe turi kumwe tubashimira ko bitanga none iki kiganiro ndizera wa mugani nk'uko abagenzi banjye bamaze kuvuga bambanjirije ko kiratanga umurongo w'uburyo abanyarwanda bagomba kwitwara muri ibihe bidasanzwe cyane cyane ko baramenyeraho byimbitse aba bategeka baribo aba bari kugakana baribo noneho bamenye nabo bafatira ibyemezo hanyuma bo bagarure mu ntoki igihugu cyabo bagishyire mu ntoki bafatanyije natwe noneho urukundo umubano n'ubuzima n'urujya n'uruza hagati y'ibihugu ruzasubira murakoze tugira ikiganiro cyiza murakoze cyane nyakubahwa ministre Innocent urakoze rwose kutunyuriramo ku mayange muri makeya uko abanyarwanda bakwiriye kuzifata usibye ko tugiye gukomeza kugira FPL agatsiko k'abavantara umucuranzi amaze kubitubwira ngo abaturanyi bawe bararambiwe ubwo bwibone bwawe
ikinyoma cyawe kimaze imyaka 28 M23 iyogoza kariya karere yiba yica uyu munsi abanyekongo ikinshimishije nuko bacanye ku maso ndongera mbisubiramo bakaba bamenye ko izina mugifakwiriye izina ribakwiriye rwose twe gusibye ko twari dusanzwe tubize ikimenyimenyi numu senateri wanyu Evode yarabiyitiye agatsiko ka kamabandi kitwaje intwaro muramugororera kuko mwaneza n'ibigambo yababwiraga ariko byari byo ntabwo yabeshye yiyemeje nayo kuza gufatanya namwe mu bubandi uyu munsi abanyekongo bati rwose M23 n'abanyarwanda aba bashyigikiye ubutegetsi bw'u Rwanda na gatsiko k'abateroriste amazina yose nta zina musigaje twege twongeraho tuti muri abavantara rwose uyu munsi ndagira ngo umbwire bwana bicahaga turamukunda cyane ntabwo tubita abavantara kubera urundi rwango tubita abavantara kubera imyifatire yabo imyitwarire yabo baje batubwira ko ari abavandimwe ari umuvandimwe witwa Sezina akunze kuntu analize yo mu minsi yashize ya FPR yatsinzwe ubwo yaje ikubita amasasu mu gihugu abavandimwe babo bari barimo ikarya ikiyemeza kurya umureti kumena amagi kugira ngo iryo umureti nibyo rwose FPR ibyo byose yarabikoze ikibabaje no mu baturanyi hose iri kuyogoza ntiyigeze yicara ubwo rero nkaba uyu munsi mvuga nti abakongomani ubwo noneho nabo babamenye ariko abarundi bo barabazi ariko uyu munsi icyo dushaka twege ko abanyarwanda nuko abanyarwanda bavuga bati stop y'ibi bintu rwose ibi bintu birakabije mu Rwanda mwaterurije abantu murica mukaniga mugafunga nzahora mbivuga ni ibyo mwaje mukora ni wo mwuga wanyu guhungeta yewe no kugeza ubwo muza kwica abantu bari hanze abaturanye nabo ntabwo mubamereye nabi FPR rwose urukoza soni mu ruhando rw'amahanga niyo mpamvu twegwe umunsi twicaye tuvuga tuti Rwanda turakwifuriza icyiza turakwifuriza kugira ngo ubane n'abaturanyi bawa makoro abaturanyi ntibakwinube ariko kubera ko wabyanze reka n'abandi basesenguzi bagira icyo batubwira kubera ko n'abakongomani bamaze kubamenya ko murambura teroriste ijambo ni ryawe Gaston kugira ngo ugire icyo utubwira ku byerekeranye n'aba bateroriste rwose bicaye ku gihugu cyacu murakoze Betty kuba mumpaye umwanya wo kugira ikintu mbivugaho nagira ngo abantu bajye bakurikira ibiganiro dukora hari ikiganiro twigeze kugira hano none muvandimwe twari kumwe twari no kumwe twari hamwe mu cyumweru gishize turi ipari turi gusuto na madame Natasha Poloni yaravuze ati biriya bintu bya Rwanda Air mu minsi iri imbere bizabisupa nge ntabwo cyo kora ntabwo nahise mbyemera kuko naravuze nti nta kintu cyatuma urebye ukuntu Tshisekedi yarafatanye na Kagame ntabwo wakumva ko ibyo bintu bya Rwanda Air hari igitotsi cyazamo no ndavuga nti buriya wenda nta kuntu yaba abizi tuvuga rero ku byerekeye biriya bya M23 twavugaga ko ngo byarangiye umuvandimwe tubidiskitaho ampingero ariko byo nza kubyumva uretse ko ibya Rwanda yanumvaga bidashoboka noneho aravuga ati biriya bintu bya Rwanda ya biriya bintu bya M23 biriya bintu cyangwa se biriya bintu byo by'umubano hagati y'u Rwanda n'Ubugande mutegereze murebe ikibihatse ntabwo biriya bintu ari gusa hari ikindi kintu kihishe inyuma cyo guteza akaduruvayo muri kariya karere wagira rero ngo yari ari kubisoma kuko yabivuze hano nuko abantu bo wenda dushobora kuba tuvuga ibintu hano abantu bakavuga ngo bariya ngo haravuga ngo nukwikira igitamo gaseka cyangwa se ngo muri gukorera ngo politique ngo kuri televiziyo ngo ntacyo bizatanga et pourtant ni nka alerte uwo muntu yatangaga ari kuvuga ati nyabuna murebe mu kanura amaso murebe kuko kariya gatsiko gafite izindi pla karimo byo nubwo tuba turi hano dufite natwe abantu benshi twabanye turi tukiri bato twiganye mu mashuri bagiye muri kariya gatsiko bagashyigikiye nibyo ariko bamaze kubona amabi yako abo rero turi ba contact umuvandimwe rero twari kumwe hano mu kiganiro yatanze ingero zigaragara abantu ntibabyumva ubu rero biragaragaye ntekereza ko ibintu tuvuga hano abantu bajya bifata au sérieux ikintu cya mbere nigeze gutanga ikiganiro nigeze kugira kuri yindi televiziyo itari iyi ngiyi
ndumva ntari ngombwa ko nyivuga ndi kwerekana ukuntu kari ya gatsiko ntaho gataniye nabo bita abateroriste ntanga ingero ukuntu abateroriste bamenasa abantu ukuntu batega amabombe ukuntu batera za bombe ukuntu begoruje abantu ukuntu bakubita abantu bicisha abantu amabuye cyangwa se udufuni ntanga ningero ukuntu FPL yica abantu ifunga abantu yo rero nono abateroriste ntago bajya baroga FPL none ifite ndakarusho ku mu byo bya terorisme yuko inararoga utanga uburozi murumva rero ubwo ni umwihariko wa FPL kubyerekeye gutera amabombe mwabonye ukuntu bavuze ngo abasirikari ba Congo ngo na MONUSCO ngo na FDL ngo bateye ngo bombe ngo mu ni mu Ruhengeri ukibaza ukuntu bavuze ko ngo bari kurwanira ngo za kibumba abantu barahazi na twarahabaye turi mu nkambi ngo bafashe bombe bayiteye mu Ruhengeri ngo imusanze ariko ku Gisenyi mu mujyi wa Gisenyi cyangwa se kuri frontiere fe mu mujyi wa Gisenyi ari ku birometero bitageze no kuri bitanu ukibaza kujya kurasa iyo hirya aho ngaho hafi hari ahantu bashoboraga kurasa ukibaza icyabiteye epi bararasa ngo barasangwa ahantu ngo abaturage barakomereka mu Rwanda rurikwaka ibisobanuro byaragaragaye ko bari abantu ari abateroriste ikintu bashoboye amfete ni ibintu bya terorisme ntabwo ari ukuvuga ngo baragira ngo intambara batera igihugu bafite ikibajyanye no ikibajyanye ni ukujya kwica abaturage terori abateroriste rero nuko umuntu bakora nerekanye ukuntu eta islamique ya yakoraga ibyo twasomaga mu makuru kuko ntarabwo twari duhari ariko bigaragara n'amateleviziyo yarabifilimaga na za eta islamique zarabyivugiraga none n'ukuntu ikigali bakora ubushize Kabarebe yavuze ko ngo FDL ngo idashobora kugera ngo hafi ngo y'umupaka kuko ngo bahita bayitwika arangije uyu munsi baravuga bati FDL na FRDC bakidinapye abasirikari ku mupaka uwo mupaka warurinzwe n'abasirikari babiri bambaye ziriya uniforme donc ngo baje ngo bafata ngo abasirikari barajya UFDL yariturutse he uretse ko ahubwo bo abasirikari babo bambutse kandi ntabwo ari bari babiri gusa imirambo y'abasirikari b'abanyarwanda ntabwo twakomeza ntabwo twabyishimira kuko nabana b'abanyarwanda bari gupfa niba ari umuntu abacu ni bene wacu ni bakuru bacu bari gupfa iriya mirambo y'abasirikari b'abanyarwanda abakongomani barayerekanye iriya mirambo kuki batayivuga nabana b'abanyarwanda bari gupfa kuki ibyo bisobanuro bidashobora gutangwa se nuko ya terorisme yabo itangiye kwa nimo kuvuga ngo ni ukwambikwa ubusa cyangwa se ni ugukubitira ikinyoma ababizi neza ngo ni ugukubitira ikinyoma ahakubuye iyo twumva uyu musesenguzi wari waje hano kubidusobanurira sinzi niba ari ngombwa ko mbivuga kuko ageze hano mu kiganiro ni elimine nta justifiye yo kubivuga no kuba ndi kumwe nawe ubu ngubu kuko yatanze alerte abantu ntibabyumva dukora nk'aho tutabyumvise ibyo bintu rero ntekereza ko abanyarwanda bagiye bumva ibisobanuro dutanga hano bakamenya ko na kariya gatsiko abantu bakayobora bakamenya ko turi hano ariko ibintu gakorera mu munda yako ntabwo bimara iminsi ibiri bitatugezeho niyo mpamvu tuvuga tuti kagombye guha abanyarwanda amahoro tuzi ko katabishoboye kuko gatanze amahoro haza demokarasi demokarasi yasaba ko kariya gatsiko gacibwa urubanza uretse ko ahantu kagezeho ndugo turabivuga nyuma mu musozo cyangwa se muri proposition nkuko dusanzwe tubigenza ntabwo duteze kuzasubira inyuma guha kariya gatsiko amahoro igihe cyose kakibangamiye abanyarwanda intambara uko izaba imeze kose tuzayirwana kaduhitana hari abandi bazakomeza ntabwo tuzahagararira ahangaha kuko akarengane kageze ahantu nta muntu ushobora kwifata ubwo rero nk'abandekeye aho kugira ngo n'abandi bagire icyo bavuga nkaba ndakomeza gutanga ibitekerezo byanjye mu kanya ni mumpa akandi kanya murakoze murakoze cyane Gaston rwose ibitekerezo byawe n'indashyikirwa kari agatsiko rwose nakaba teroriste babitangiye muri 1990 baza bica abantu bari barinze umupaka mbere yaho nabwo bana nabikoze bica abagugwe babishyira kuri Habyarimana nyuma yaho mwabonye ukuntu bamaze abanyarwanda ikibeho bamara abasenyeri gakurazo barakomeza bica abanyarwanda ruhongohongo nk'uko babyivugiye ko bashobora gukoresha akajegeri bakura amazi mu ngunguru iyo ngunguru ikazashira ariko baribeshya burya ngo ntabapfira gushira
buri munsi nzahora mbivuga niyo mpamvu uyu munsi twicaye hano tubavugiriza induru ibyo birura byaje bimara abanyarwanda none n'abanyekongo bikaba bimaze ntibigeze bashyirwa barasanze impunzi muri Congo barica bica bakongorera raporo mapingira bategereje none barongeye bagiye gushaka yo akandi ka munani mbere yuko dukomeza reka duhereze bagikongoro ijambo asuza abanyarwanda badukurikiye kandi agire n'icyo avuga mbabarire madame Cezanne ndahita murekera ijambo kugira ngo agire icyo avuga murakoze cyane murakoze nyakubahwa prefe murakoze madame Queen Betty ndabasuhuje ndasuhuje ushize ministre yahereye ku bagabo nanjye ndahera kuri madame Ceci bonjour Ceci abakuru n'ubundi priorité au femme nyakubahwa ministre uraho nyakubahwa Betty nyakubahwa ministre muraho gasite mwese ndabahobeye cyane maze iminsi ndwaye ariko ku rugamba nta muntu urwara ngo arambike imbunda hasi agendana nayo kugeza apfanye nayo suhuje rero abantu bari muri chat hano muri sale ubu turi hejuru kuri table abari muri sale bose nizere ko buri muntu wese yinjira gitike ye kuko nari nazihaye umuntu zitanga kugira ngo intebe adasanga zashize kandi batugaragarize ko turi kumwe by'umwihariko rero ndashaka gusuhuza abantu bari muri gereza ya Mageragere ntabwo mvugaho byinshi maze iminsi mu byumba ariko birababaje biteye agahinda nirinze kugira icyo mbuvuga ariko mbahaye icyubahiro ubugabo binjiranyemo hariya baracyaguhagazeho nibubaho iteka ryose suje n'abanyarwanda muri rusange bakomeje guhangayika bagiye muri guma mu rugo yimbitse mwibanga rikomeye nta munyamakuru ubasha kubivuga ku buryo n'uwakagombye kubivuga ubu ahanganye n'inkubi y'intambara ahanganye n'inkubi y'inkota zimushinga amacumu mu migirire psychologiquement arababaye nagira ngo mbahe icyubahiro ngira ngo nsuhuze abanyagikongo mujye ku rugamba murareba nabi ibisasu nimwe biturikiraho nimwe muri ku nkengero nimwe muri ku rubibe nimwe muzatwarwayo ntabwo biriya bibondo bibiri nabonye sotari n'umunyagikongoro nuko agatsiko kagenda gatanga indangamuntu mu buryo butandukanye ibyo bintu twarabikorewe igihe kirekire muntu uri kureba ziriya mpinja guhita ureba uwabaho yicaye utabarize bariya bantu barebana ntibashobora kuzabaho bari bari gutanga ibitambo bariya bana nta n'umuraba mu gisirikare bariya bana ni isamaki bari kujugunyira ibifi binini ngo birye bo batambuke kiriya ni ikiraro bariya bana ni ikiraro cyo kugira ngo FPR yinjire mu Rwanda muri Congo ikomeze igenda itemagura abantu mwabavandimwe mpora mvuga ariko ndababara ibi bintu biri kuba muri Congo narabibabwiye bankubise ku munwa baranteza iriya Rwandeya amakuru yayo narayabahaye si muri Congo bakagombye kwihagarika ahantu hose nakwa minisitiri kiganiro nakibaye nimwagiha agaciro ndongera ndezisa ariko uyu munsi wenda ntabwo navuze ngo nimwagiha agaciro ariko nshimishwa nuko abanyarwanda ibiganiro tuvugira ahangaha ni ukuri bari abavandimwe bari gupfa ni abacu abari gukora muri iriya leta ni abacu Rwanda yabinabakundiye no mu Burundi bayihagarika niho hantu mbanze gutera akamo mu kiganiro naje kuvuga Barundi b'i Burundi mugerageze muryamire amajanja ejo ni mwembi mwitonde n'uburozi bwabinjiriye umuntu washa gutanga iki kintu iki kiganiro mvuza kinyohereza i Burundi mbuze uko mbivuga mu Burundi bitonde birakomeye mu Burundi muri bubona Kongo ariko mu Burundi biri kwaka reka ndekera aho ngaho ntabwo byoroshye ariko ukuri kuzatsinda ntabwo duhaguruka tuvuga ubusa tuvuga ibihari tuzabivuga kandi tuzatsinda ibi bisasu bavuze byaguye mu kimiki
Na musirikari wa M23 agiteye na abanyarwanda bari hakubya bambutse hakubya barirasa buryo kugira ngo bakereye intumbero yo kugira muri Kongo. Iki kintu nakimenye ejo nimugoroba ikiganiro kiratinda ariko nagerageje kugipartage abandi. Nabandi bo hirya no hino muranza kubona muri commentaire cyangwa n'abasesera nuko bimeze. Ukomeze ikiganiro cyiza rero byanga byakunda gahuru kimbwa kahiye. Amabuno ya bahemye bazokoye Imana ibahe umugisha turi kumwe. Nakoze cyane prefe wa Gikongoro kutubwira kuri ayo makuru ababaje kandi ikindi cya kabiri ngo burya ngo akamasaka azamara inka akazivukamo nibaza bariya bavantara rwose icyo bazi kutumarira mu gihugu ntabwo mbizi kuko baragikinisha impamvu bagikinisha ntabwo bagisigasira ngo bagisigasira umunyarwanda kigirire amahoro reba abana batoya kuko nkuko bivuze birababaje abana batoya kandi muri bariya abana ndabibutsa ko abanyarwanda abanyarwanda kazi nta mwana w'umukoloneli urimo nta mwana wa kabare urimo ntabwo cyomura arimo abyicaye iyo ngiyo za mpuza yaguze amazu yicaye ku mazi arimo aragira mwebwe murimo murahapfira ngo muri kujya kurwana intambara mutazi babyeyi banyarwanda banyarwandakazi igihe ni iki ngo tumuhaguruke dukorere revolution twanga ibi bintu twanga abantu birirwa baduteza intambara amplis batwica none humva none uko bageze na za Burundi bajya kurugariko mu Rwanda bararugana gasoya nabitangiye gasahora rwivuga ati kariya kagrupe na kagrupe k'abateroriste niko biri kugenda abandi bose bagenda babishiraho no muri kiko rwo Washington barabivuze no kuvuga ngo koko tuyobwe n'abateroriste nabo birababaje biri mu gihugu cyacu ariko niyo mugabo yaravuze ati niyo twapfa tugashira bake bazasigara bakazabaho neza ibintu dukwiriye kubirwanya abanyarwanda abanyarwanda kazi igihugu kica bakize cy'umuntu uko kizitavuze ngo ubumwe n'ubwiyunge bakamwica ntabwo abanyarwanda bari bakwiriye gukomeza guceceka ngo bacecekere hejuru y'izi nkoramaraso ijambo ni ryawe madame Sezi. Murakoze mwamikazi Imbeti iki cyazo kirakomeye mu by'ukuri umuntu arareba akavuga ati simpereye mvuga iki mu by'ukuri akavuyo kari muri kariya karere karaterwa n'iki ifujo inkotanyi zazanye zihereye ku Rwanda rwacu kuri frontiere aho zagiye zitera abanyarwanda ndibuka binjira I Kigali twari turimo twiruka nka duhunga muri juillet umukuru wazo Kanyarengwe yaje arimo atuka ubwenge abaza abanyarwanda ngo mwatubonye mwabonye se dufite imirizo mwabonye dufite amatwi yatendera njye ntabwo nari hafi ngo mubwire ni sisi amatwi atendera imirizo muri bikoko ubu rero nta muntu utazi ko inkotanyi ari ibisimba abantu bazi buri izina babuze izina bashobora kuryita birya rero byari ikimwaro bavugaga kubera ko kubita ibisimba n'abari barazibonye n'abari barahuye nazo ku ikubitiro n'abaturage n'abana n'abakecuru babonaga ari abantu batari abantu bakora ibintu bidakwiriye ikiremwamuntu zaje zibaga zaje zizirika abantu akando zaje zikumbura umurenge wose zigakukumba zirukanka n'abantu kugeza ko baturengageje batugeza muri Kongo abaturage rero igihe babaga batetse igihe babaga baryamye se bakavuga ati ngizo ngizo inkotanyi ziraje ariko abana bakari babaza bati inkotanyi ni iki ni ibiki bituma umuntu aterura inkono ku ziko akayisiga cyangwa abana bari bagiye kurya bati ni ibikoko kugira ngo abantu biruke inkotanyi zakoraga ibintu kugira ngo abantu bikure ubwabo babazihunge mwabonye ko no mu mateka dufite none dufite amatemoignage atubwira ukuntu bagendaga birukana abantu bakagenda bensitaramo abantu babo noneho ubwo rero niko batangiye kuvuga ibyo babonaga bavanyemo umugore umwana bapfundikanyije amara
ntabwo ati ibi ntaga umuntu ushobora kubikora ni ibisimba kugira ngo rero bikure mu kimwaro niko bazaga ko yari izina rifashe pe baza bavuga bati kugira ngo ngo abaturage ngo barabeshyaga ngo turi ibisimba bakagira koko ngo ninde se wavuga ngo ni ibisimba kandi barazibonaga ari inkotanyi nyine inkotanyi twarazibonye hariya muri CND uko zaje uko zari zimeze murazibuka ziri muri senyenge zo muri sendano wajya kuzireba zitararya ibya rubanda ngo zibihe kuriya zimeze nka zatwiga rwose ntabwo inkotanyi umuntu yabona uko azivuga ubwo rero uko zagiye zidushusha ibikanya zikatugeza muri Congo ngiye mbona bimeze nka kwa kundi bakoze ihene za Nyagakecuru Congo yarahagoriwe uko bagiye baya president Habyarimana ajya avuga ati bari abantu ntimubazi baje vers fondre dare ntuza dare géopolitique bashaka gufata karere bakora ngo zampire hima abantu baravuga abantu bagaseka bati byahese ibyo ni ibiki et pourtant ubu turabibona none abanye Congo barabibona igihe twahungiraga ntago babyumvaga na gato babaye ko se mwicanye gute mutuzanye ubwo bwicanye bwanyu koko rero turanabubashyira burabafata none ikibazo byandi byo navugaga ni baduteje inkotanyi zaduteje ibihehe by'ubwoko bwose biduhuriraho kugira ngo zitwice muri Congo iyo barimo batuka abanyarwanda ntago bareba ngo umuntu ntago bareba ngo umuntu ntago bazi no kubitandukanya hari ahantu twagiye tunyura umuntu akakubaza ati uri umurwa uri Rwanda Angola cyangwa uri Rwanda genocide utindi Rwanda genocide donc nibibazo bikomeye icyo navuga vuba cyambabaje cyane niba ari abana koko barimo baharenganira bafatira ku rugamba n'abana bacu kandi nashaka gutinyuka ko gutanga umwirondoro wabo ngo bajye ati umwana n'uwakana k'umwana n'uwahanaha kuko abariya bapfa nta kintu babwiye n'ibitambo batanze iriya ni militancore bagiye kurya ariko tubamagane twihanganishe abanyekongo inshuti zacu abavandimwe bacu aturanye twaturanye neza kuva kera twajyaga guhahira igoma tukajya guhahira Bukavu tukajya Kinshasa abashaka kugira kumenya amafiyeri Congo yari imeze neza mara yizambaguje urabona akarere bagatema ifujo bakagira ubureti kubera ko ngo ubungu baravuganye ngo Congo ni igihugu kinini cyane ngo Congo ngo nta muntu umwe wayitegeka simbizi wenda ino guverinoma niyo ishobora kwiga ikibazo cya Congo kuko mu by'ukuri niyo gato birirwa baturwaniriraho menya niyo tuzira turazira nyine urugato runini rurimo diyama rurimo za iranium abanyekongo niyo ashobora kugira imbaraga bakibohora ariko batihorera ku banyarwanda kuko ntacyo tubatwaye bamenya gatsiko bamenya ibyo bisimba ibyo bikoko by'amatwi atendera atumva nta kintu bumva n'abantu tugomba kurwanya abanyekongo tukabasobanurira bakamenya gutandukanya agatsiko ngeshaka ko n'abantu simbiza abanyarwanda bitandukanye kandi byaratangiye umututsi ntabwo ari agatsiko rwose ni ibikoko ni ibisimba bifuka bitandukanye na kari agatsiko hanyuma tugasobanurira itandukanirizo ry'umuntu n'igikoko n'igisimba n'inkoramaraso bariya bose bateye akavuyo mu karere bateye ifujo no ku isi yose sinzi ndumva navuze amagambo navuga reka mbinde cyangwa urakoze cyane madamu Sezi rwose wavuze neza iby'inkotanyi zaje zidukorera urongera urabyibutsa kugeza ubwo ni byo muramvuga ngo ntabwo byabahagije muri Congo bamaze kuhagira gatubiro buri munsi ni ukujyayo no kugira ute usibye ko uyu munsi ndakomeza mbivuge ko ndi gushimira Imana ko noneho batangiye kumenya ko urumamfu rwose rwashatse gukurana n'ingano uyu munsi bakaba babamenye izina ryabo birukanyuza za Rwanda yeya zabo nk'uko umusirikare umwe wabo nibagiye izina yigeze kuvuga tugenda na Rwanda yeya tukagenda tugakora icyo dukora ati tukongera tukagaruka harya mwanyibutse Mubaraka ni General Mubaraka Muganga
rwose arabivuga ku mugaragaro abanyekongo benshi bumva ikinyarwanda barakomeza barabibonera Kongo barayibonera nubwo muri kuvuga ngo kisekete ngo nako nabonye agatsiko kari kuvuga ngo ntuza ngo Kagame ngo yagiye gusura ngo kisekete ngo yapfushije se ngo yagiye ngo bageze ngo igihe kibirunga biruka ngo yaragiye ngarajya kubareba ngo none uyu munsi ni kiki cyamuje ayo marira yanyu y'ingona mwabantu barabafunguye stop nayo marira kwirirwa mubeke kuvrema nge buri munsi nzahora mvuga ko nta bantu nabonye bashobora kuyobora igihugu imyaka 30 bafite incompetence igeze hariya ahantu hose ntarigima bagira bahita bashaka guhimba kubeshya babeshya abanyarwanda bacanye ku maso barabizi biratangaje kumva mugifata ibisasu kugira ngo kose ubundi hari umunsi mutabarashye nako n'ukwivugira nicyo biri muri ADN yanyu kwica kuniga kuroga ariko abanyarwanda kuko uyu munsi nako nejo nabivuga no kugira dikamba nabonye abasayirwa igoma bari kuvuga bati abanyarwanda mufite esprit y'ubucakara esprit y'ubucakara ihereye ko ibintu mukorerwa mudashobora kugira ngo mwivumbagatanye mucuranze masabo ejo ni wadutangiriye ikiganiro ngo umunyarwanda ngarangwa no kwiyumanganya ariko nge ndavuze nti ibintu byo kwiyumanganya turimo dupfa dushira ntabwo muri iki kinyejana byari bikwiriye kubaho murakoze nyakubahwa ministre komeza ubwira abanyarwanda iby'ibi bintu kubera ko unabakangurire kumenya kwirwanaho kumenya kuzavuga ngo stop FPL tukirukana kano gatsiko murakoze koze madame Betty muyobozi w'ikiganiro cyacu ndashimira mbikuye ku mutima babanje isesengura bakoze ishingiye ku byo biboneye n'ibyo bumvise ku kibazo twakuriwe na karagatsiko ka FPL inkotanyi abanyarwanda bateye intambwe benshi bamaze kwisobanurira akariko kuko kagiye kitwara nk'uruvu kakatuvangavanga mu mutwe abantu ntibakunde ku rwego rw'abanyarwanda byaratugoye kukumva ku mahanga ho bibakarusha kuko baricuruje bacuruza isura nziza bagura isura kugira ngo bagaragare ko ari igihugu cya mbere ngo ku isi ngo gifite imihanda myiza ngo gifite iki ariko mu ngeso mbi ntabwo yihishira ya ngeso mwagarutseho mwese ya ngeso y'ubugome y'ubwicanyi y'ubusimba ntabwo bigeze bayireka bayikoreye mu Rwanda barangije barambuka kuva muri 97 kugeza magingo ya Kongo yababoneyeho Kongo yahuye n'ibazo yahuye n'uruva gusenya kubera kari agatsiko k'abavantara niko kagaragara ariko nyuma yako hari abandi nabo dushobora kuza kubakomozaho byageze rero igihe Kongo kugira ngo ibisobanure amahanga byumve birayinanira kubera ko bari baracuruje ya sura nziza kuva muri 97 banyura muri AFDR ya Joseph Kabila bajya kuri CNDP bajya ku mitwe myinshi kugera muri 2012 ubwo batangizaga M23 barayitangije binjira bafite ibyo barwanira bidasobanutse ariko amahanga atangira gukanguka arayihagarika arayisenye yahise isubira aho yavuye ariko icyo gihe ntawari watunga urutoki u Rwanda kuko bwa buryo rwicuruje n'uburyo rukikiwe n'amahanga yabatumye ntabashobora kurutunga urutoki ariko noneho ngo nyirakamenyero agira ngo uko yarari niko akimeze cyangwa umugore w'indaya umukobwa w'indaya agira ngo uko yatangiye ari indaya asa neza na nyuma y'imyaka 60 aracyasa neza
ntabwo FPR yamenye ko bavumbuye amayeri yayo ntabwo iramenye ko abanyarwanda bamaze kwivumbura ko amahanga yayivumbuye ni nayo rero nyito y'iki kiganiro cy'uyu munsi tuvuga tuti M23 bingana na FPR inkotanyi RDF bikangana n'umutwe w'iterabwoba iryo jambo rirakomeye rirakomeye ku kitwa leta kiyoboye igihugu cyitwa umutwe w'iterabwoba yatangiye Amerika ibyita gutyo ariko ntirabivuga ku rwego rw'umugaragara ariko inkiko zaho zamaze gufata FPR inkotanyi umutwe w'iterabwoba abanyarwanda bari bihagurukira ndashimira Gaston mu biganiro tumaze gukorana bigeze kuri 27 cyangwa se na 5 kuri gahunda y'ipfundo ry'ubutabera ahora bigaruka ati ni umutwe w'iterabwoba yageze akorana demonstration cyangwa se abyerekana mu buryo bwa gihanga none hana bigarutse mu kanya avuga ati icyo barusha indi mitwe y'iterabwoba nuko bo baroga urumva ko bo bafite specialité yo kuroga kugira ngo rero amahanga bivumbure cyangwa se binanirane kuwe rwa Kongo Kongo yagize ikibazo gikomeye iracengerwa bihagije iyoborwa niko babivuga ndetse n'abategetsi batarabanye Kongo byuzuye ariyo mpamvu yakomeje kuba agatobero ariko aho bigeze byahindutse kubera impamvu nyinshi rero uko rero nkomeza reka mbanze turebe twerekane icyo Kongo ibivugaho Kongo ibivugaho iki none natwe tube twabishingiraho duhamya ko ibintu koko bimaze guhinduka uyihangane gato quoi est considéré comme un mouvement terroriste il sera désormais traité comme tel et de ces faits il est exclu du processus de discussion de Nairobi. 2. Une mise en garde est faite au gouvernement rwandais, dont l'attitude et des natures a perturbé le processus de paix qui arrive pratiquement à son terme avec les discussions de Nairobi où tous les groupes armés, à l'exception du M23, se sont engagés sur la voie de la paix. 3. Comme mesure conservatoire, il a été décidé la suspension immédiate des vols de la compagnie d'aviation rwandaise à destination de la République démocratique du Congo. 4. Il a été également décidé de la convocation de l'ambassadeur du Rwanda accrédité en République démocratique du Congo pour lui notifier la désapprobation totale du gouvernement congolais. Le Conseil supérieur de la défense dénonce fermement une campagne de manipulation ourdie par le Rwanda, accusant notre armée de collaborer avec de forces négatives pour justifier son soutien au groupe terroriste du M23. Nous saluons la condamnation unanime de cette énième aventure du M23 et de ses parrains par l'Union africaine, les Nations unies, l'Union européenne, les États-Unis d'Amérique, la Belgique et autres. Nous remercions notre population pour le soutien manifeste à l'endroit de nos forces armées et de la police nationale afin d'assurer la protection de notre pays et l'intangibilité de nos frontières. Nous l'invitons en même temps à ne pas tomber dans le piège de l'ennemi en préservant l'harmonie qui règne entre les différentes communautés. Nous en appelons aussi à sa vigilance. Nous tenons à rappeler enfin l'engagement de la République démocratique du Congo dans le cadre du processus de Nairobi conduit par le président Uhuru Kenyatta pour construire une paix durable. Murakoze. Iri ni itangazo rya guverinoma ya Congo iyobowe na nyakubahwa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo nyuma inama ikomeye inama nkuru y'umutekano w'igihugu bafashe ibyemezo bikarishye abanyarwanda badukurikiye wenda batazi igifaransa twabanyuramo muri make icya mbere bahise bita M23 umutwe w'iterabwoba
banasaba ko ikurwa vuba na bwangu mu biganiro imitwe y'iterabwoba iri muri Congo iri kujyana guverinoma ya Congo i Nairobi. Basabye ko bavanwa muri ibyo biganiro kuko nta kindi bagamije uretse gukora iterabwoba. Uvuze rero M23 icyo ni cyambere ahita avuga u Rwanda kuko M23 mu by'ukuri twebwe tuzi ko itabaho ni izina ingabo z'u Rwanda RDF zafashe kugira ngo bibyorohe bizorohere kwinjira ku butaka bwa Congo ariko aho babera ninjiji bagenda bambaye idarapo ry'u Rwanda bagenda bafite ibirango by'u Rwanda bahati imbunda z'u Rwanda kandi MONUSCO ifite ibyangombwa byose kugira ngo irebe uko binjira n'uko basohoka. Icyo ni icya mbere mwumve ko Congo yahise yita M23 umutwe w'iterabwoba ibuso facto wenda muntu abivuze gutyo ari nabyo pari rikoshe cyangwa ako kanya yahise yita agatsiko k'u Rwanda kayoboye u Rwanda umutwe w'iterabwoba. Iza ari igihugu cya kabiri ku isi nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwita Leta y'u Rwanda umutwe w'iterabwoba. Barangije ntibahagarike bahise bategeka ko bahagarika indege za Rwanda yazajyaga muri Congo Kinshasa hose. Ibyo byo byahise binaba ku buryo na Rwanda yahise itanga itangazo ejo ryo guhagarika ingendo zose zajyaga muri Congo. Ubwo byabaye ni Mubaraka Muganga yavugaga yirata ko bagiye nari indege ubwo baburiyemo. Muraza kubimbwira ahubwo bwa bwirasi no guhishura ibyo bakora byahise biburiramo. Nyuma bahise bacana umubano n'igihugu cy'u Rwanda bahamagaza ambasaderi Vincent Karega kugira ngo bamwereke ko batakimwishimiye mu gukora nawe. Bise désapprobation totale ntabwo bakishimiye gukorana na Leta y'u Rwanda mu bya diplomasi. Ahangaha narindi kureba mu kanya icyahise gikurikiraho ku nzu ya ambasade y'u Rwanda idarapo ryari ririho ry'u Rwanda barikuyeho bamaze kubikuraho deja. Nuvuga ngo bivuze ngo hari message mbonye mu kanya bavuga ko bakuyeho iyo darapo. Nyuma bahita banasaba abaturage gufata gukora ingamba zose zishoboka kugira ngo bacunge umutekano w'igihugu cyabo. Aha rero niho naho duhita tureba ibikorwa biri gukorwa biteye ubwoba abanyarwanda bagombye kwitondera cyane. Mobilisation cyangwa gushishikariza abanyagihugu ba Congo kwitabira urugamba cya mbere ndetse hari n'abagera kure bati ntabwo tuzagira amahoro Leta y'u Rwanda ikiriho mureke tujye kwitera. Ntabwo twifuza ko icyo kintu cyaba mu buryo bwakorwa gutyo kubera ko abanyarwanda bahashirira ariko agatsiko byanze bikunze kagombe kaveho kuko ariko gateza umutekano muke. Byageze n'igihe amwe mu makominote cyangwa amatsinda y'amoko hari nk'itangazo ryasohowe n'urubyiruko rw'abahutu bo mu karere ka Rucuru n'Amasisi n'akandi gace bavuga ko M23 ibakorera genocide isaba Leta ya Congo ko yasohora inyandiko mpuzamahanga zo gufata abo bicanyi. Abo bicanyi bazafatwa nibandize ni babandi batera inkunga ya M23 bayishinje ibikorwa bikomeye ikora kwica abantu kubakuramo kubapfombozamo inda kubafata ku ngufu bya bikorwa tuzi FPR Inkotanyi yakoreye mu Rwanda. Abo bahutu bavuze ati tugiye gushira kubera ko bashaka kutwica kugira ngo bahatuze abandi. Biranahura n'ikindi kiganiro twakurikiye cy'umupasiteri wabwiye abakongomani guhagurukira rimwe bagatanga idolari rimwe nibura kuri buri mukongomani kugira ngo bivune umwanzi. Avuga ko hari umugambi Leta y'u Rwanda y'Inkotanyi agatsiko twita Leta ariko atari Leta mu by'ukuri ko bafite umugambi wo kuzana abanyamahanga b'abagabo y'amasezerano mwumvise ntabwo y'amasezerano kuzana abanyamahanga bakubuhungiro muri mu Bwongereza areba abagore n'abana arareba abagabo gusa. Niki kibyihishe inyuma noneho
bigenda bizamuka biri kuzamuka hari icyo biti ntureka mu bakongomani ishobora kuteza ikibazo gikomeye mu Rwanda no mu banyarwanda kandi koko baravuga bati karagahugu katangana province kadusuzugura ku ruherwe aha rero ragira ngo abanyarwanda badukurikiye bumve ikintu kirimo gikomeye leta bayoboye igihugu cy'abaturanyi cyamaze kuyita leta y'iterabwo iyo leta na Amerika yari ishyigikiye yayikuyeho amaboko abanyarwanda badukurikiye kuki bakomeza kwihambira kuri leta y'iterabwoba bo barabimenyereye iterabwoba ryamaze kuba ubuzima bwabo mwahoze mubona hari uwabigarutseho ni prefe Irimine avuga ati mu abo ndasuhuza imfungwa zo muri gereza ya Mageragere bagiye gukoraho ikinamico yo kuzibaza ngo wabayeho neza imfungwa ngo natandukire gato n'umuntu utakigira uburenganzira bwo kwisanzura aba yarabwambuwe n'inkiko ni gute wambwira ko ikinyamakuru cya leta wakwambuye uburenganzira bwo kwisanzura agarutse kuguha kwisanzura ataragukuraho igihano ntabwo bishoboka abagutegeka kuvuga ibyo ushaka wabaye igikoresho nk'uko n'ubundi yakujibije umunwa ufungwa n'ukuzibya umuntu umunwa umaze kuzibya umuntu umunwa aracyari mu gihe cyo kugira ngo azibe koko ugiye kumuha mikoro ariko turashima intwari mbisubiremo inshuro eshatu intwari Rusesabagina Paul ni Rusesabagina koko izina ni ryo muntu yarabangiye ati sinkina ikinamico ntabwo tunganya ubutwari uriya cyuma Hasane arabangira idamange intwari arabangira n'umuhanuzi we to kongera ko ari n'umuhanuzi ndetse na Karasira Mushayidi n'abandi benshi nabo bakoresheje iriya kinamico ntimugire ngo barabyemera hari icyo bita body language uko umubiri uvuga uzarebe ibyo Sankara yavugaga wabonaga ko ahungabanye kandi avuga ati ndasurwa rwose abashiki banjye baramusura musura hehe ni nkaho yaduciraga amarenga ko iba muvugisha atabyemera ariko nyine muri ka karimi ke arabacenga agira ngo ibyo bamuvugishije arabyemera yabwiraga abanyarwanda ati muri kubona ibyo bari kudukora abanyarwanda kazi musigeho mushyire hamwe ubwo ngarutse rero kuri iki kiganiro abanyarwanda bazi iterabwoba bakorerwa na gatsiko amahanga yabivumbuye ndagira ngo mbasabe dushyigikira abakongomani kongomani bamaze gutinyuka bamaze kubona ya nkende yuriye babona mu kabuno kayo kavuyeho rwose urubindo rwavuye ku nkotanyi buriya muri politike ikintu gikomera umunyapolitiki wese adashobora kugeraho ni ukumenya kubatiza adversaire umwanzi wawe kumuha izina ukamukura mu kivunge ukamushyira hariya ukamwerekana abantu bose bakamumenya kumurwanya biroro ubu ingabo za Kongo na leta ya Kongo ubu kurwanya kari agatsiko birayoroheye kuko yagahaye izina n'abateroriste kandi nta muteroriste n'umwe ushobora gushyigikirwa n'amahanga namwe uretse gukubitwa buriya bahaye Amerika umwanya wo gukubita bahaye abanyarwanda bashyira mu gaciro umwanya wo gukubita duhaguruke dukubite ikibi ariko turinde ubuzima bw'abanyarwanda bafashwe n'agatsiko twifatanyije n'abakongomani birirwa bicwa umunsi ku wundi bicwa n'abateroriste hari abateroriste ba ADF bari muri Ituri nabo n'u Rwanda rubashyigikiye ibyo nta banga rihari ni raporo zasohotse zerekana ko batozwaga n'ingabo z'u Rwanda ndetse baramanuka bajya muri Mozambique ntabwo ari byo tuvuga ni amaraporo arahari uwashaka azayasome ibyo byose bakoze terorisme kuva kera niyo ntwaro yabo ubu none igihe kirageze ngo bagaragare Banyarwanda kazi tumenye kwita izina uwo duhanganye nawe
ariko tutamwambura uburenganzira bwe bwa kimuntu ntabwo twitizina kugira ngo twice cyatugiraho duhamagarira kugira nabi ahubwo kumenya uwo muhanganye bigufasha kumutsinda mu bitekerezo ndetse no muzindi ntwaro zose yazana turashimira leta ya Kongo kandi tuyigaragaza ko tuyishyigikiye yateye intambwe ikomeye imenya umwanzi uwo ari we asigaye naho gufata ingamba hari ingamba ziriho dushyigikiye nko gufunga imipaka mu by'ukuri gufunga imipaka ni igihano ku banyarwanda bari batunzwe na Kongo ariko se warwanya umwanzi wawe uri gukugendaho aho ngaho abanyarwanda nibo bagomba kwigaruka bakavuga bati abantu baduteza ibibazo twe dukora iki mu gihe abakongomani batangiye kutunyega batariko abanyarwanda n'abacakara koko ntabwo mushobora kwemera ngo mwigomwe ibyo byubahiro n'uwo munako nubwo bwo bamufite muhangane rero ndumva ntakomeza kugaruka kuri ingingo kuko dufite n'ikindi gice cya kabiri kiragaragaza noneho abari inyuma y'uyu mugambi kugira ngo bose tubamburire rimwe tubamenye noneho urugamba rworohera abanyarwanda iki ni igihe iyi ni okazio abanyarwanda bashobora kurata yo kugira ngo bibohoze abanyarwanda iyo okazio ni yaducika wa mugadi wa idama imyaka izongera ibe 28 turi mu buja turi mu bucaka urakoze rero musangiza w'amagambo umuyobozi w'ikiganiro iyi nsara y'amatsiko ni ingenzi abadukurikiye natwe turi kumwe tubwira abanyarwanda ko bagomba kwibohora babifashijwemo n'amahanga kurwanya umuntu ukora iterabwoba biremewe ku isi hose kandi ni inshingano murakoze cyane Urakoze cyane nyakubahwa ministre kudusesengurira nange nti banyarwanda banyarwanda kazi ikinshimishije muri ibi byose nuko Habyarimana yaravuze ati muri itonde mutagwa mu mutego w'umwanzi abantu babigira urwenya none nge nashimiye Imana kubera ko iyo wundi bari bari mu mishikirano na FPR antakeki bari abantu bajya gushikirana nabo kubera iki igihugu ni cyabo ntago numva ukuntu ari kukariya gatsiko mana yange na yewe ngo hagayikiwe n'ingwe ko karavuga ubundi ba negosiya giki imana ishimwe rero ko babineyemo noneho kongo ikaba yacanye ku maso ishobora no kubirukana ishobora no kuvuga iti noneho uyu munsi tumenye ko muri abateroriste rwose mukaba mwahagaritse iyo mishikirano kuko mwari kuzahura n'ubujya gusenya nubwo n'ubundi mwahuye narwo ariko ibyo mwari kuzabona FPN ni ishyano ryagwiriye akarere k'ibiyaga bigari mbere yuko tugana ku gice cya kabiri cy'ikiganiro nabonye nyakubahwa Honorable Brigitte ndagira ngo asuze abanyarwanda agira icyo ababwira kuri intambara kuri ibi byose agatsiko kagenda gakururira abanyarwanda kanikururira urakoze Honorable Brigitte ijambo ni ryawe murakoze Queen Betty ndabanza nisegure ko nje nkererewe nabaye umutuntu utundi nibagirwa amasaha ndasuhuza mwese muri Zoom ntavuga amazina ya buri wese ndasuhuza abantu bose ari muri chat ngira ngo mbashimire kuri iki kiganiro kiduha gusobanukirwa kurushaho uko abanyarwanda tubona kiriya kibazo nicyo nuko tugomba gukora kugira ngo turebe ukuntu twagisohokamo nge kuri iki kibazo cy'intambara ya Kongo ngendagira mbabwire ko nishimiye ko abaye kongomani noneho babaye nk'abahumutse kubera ko kuva kabarebe yajya kuba chef d'état major muri Kongo akagaruka akaba chef d'état major mu Rwanda abakongomani bagakomeza bagashyikirana nabo bakageza igihe bica Kabila se nibuka nabo baramwishe mbere ko kabare bajyayo abakongomani bagakomeza bakamera nk'abatari gusobanukirwa ibibazo by'abanyarwanda nge numvaga mfite muri njyewe numva ntazi ukuntu meze kuko umunyarwanda nubwo nanjye ndi umunyarwanda ariko kariya gatsiko ishusho kazanye muri kariya karere kwisobanukirwa ni ibintu bikomeye cyane ariko noneho abakongomani batekereza bicari batekereza ubuge bati buryo urwanda abantu baruyoboye n'abantu batifuriza amahoro akarere ibi bintu ngiye byashimishije cyane kubona bafata kiriya cyemezo ariko nangira ngo mvuge ko abanyekongo bagomba gushishoza cyane kubera ko inkotanyi zabivanzemo cyane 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 kandi byari muri gahunda yabo yo kuzivanga cyane ku buryo bazajya bananirwa gutandukanya umukongomani umunyarwanda umuzayirwa umunyarwanda umukongomani umutumutwa n'umututsi nicyo niyo ntumbero bari bafite
bada bikoze rero bashaka kubigeraho ariko ubutegetsi niburamuka bufashe iya mbere mu guhagarika iriya mishyikirano ndumva njye ari byiza cyane nubwo nkuko ministri no sabivuze n'agahinda kuri twebwe abanyarwanda kubera ko imibanire hagati y'ibihugu byacu byombi bitunze abanyarwanda benshi biragaragara nyine ko ingaruka ni nyinshi ku banyarwanda ariko abanyarwanda niturebe nidutekereze umuntu wese uri inyuma kari agatsi narebe ingaruka biri kuzanira abanyarwanda muri rusange avuga ati ibintu ndimo ni ibiki iriya ntambara abanyarwanda baragiye bica abanyekongo barabarangiza ninjiye gusezi ari gusobanura ukuntu muri Kongo bageza bakajya batwitiranya umunyarwanda n'umujenosideri bakabitiranya ni ibintu bibabaje cyane ariko abicaga n'abari ku buyobozi n'abasirikari n'ingabo z'agatsiko zabagazije rero inkotanyi zagize gutya zifata zishyira mu ngabo abanyarwanda bose zifata abana ziragenda zira abana bafashwe ku ngufu bajyanye barya bavuga ngo bajyanye ku iwawa nibo bakoroma bakajyana kwerekana bakajya kwicira hariya muri Kongo babyeyi icyo navuga kuri iyi ntambara nuko mwacunga abana banyu abasirikari bari mu bagiye mu gisirikare bazi ko bagiye gukorera u Rwanda ntimwemere gukoreshwa muri biriya bikorwa byo kujya gutera ikindi gihugu kubera ko ingaruka zabyo murabibona ni ukuri ntabwo nzi impamvu kugeza ubu abantu batari basoma iki gitabo bagerageze bagisome barebe ibintu birimo bikubiyemo u Rwanda rwatewe n'amashitani kandi abantu bateye u Rwanda n'abantu bagomba gufata akarere kose bakakazunguza ibikorwa bya turimo kubibona Museveni afatanije n'abanyabu n'abazungu icyo bashaka muri kariya karere bakaba bafatanyije na FPR n'abayiyoboye ikintu bashaka muri kariya karere ni ukukayogoza bagatuzamo abandi banyamahanga kandi ibimenyetso bigenda bigaragara rero abanyarwanda nitutirwanaho ministri no sarabivuze nyuma y'imyaka 28 zaba tukimeze gutya ya nyandiko wa mugabo ni bari swamurutati na yavuze y'imyaka 400 ntago tuzabakomera amashyi ariko bazaba badukandagiye kugatsinsino kugakanu ku buryo tutazagira icyo twimarira nitwange kujya inyuma y'agatsiko abanyarwanda ari inyuma y'agatsiko ni bari cyo kujya inyuma y'agatsiko icyo kora nabonye mu butegetsi bwabo batangiye kwemera ko barya ruswa ko bajujubya abaturage ko bagira gute abanyarwanda ibyo tuvugira hano ni ibintu twese tubona ariko abantu bagashaka kutabyumva ariko ejo cyangwa ejo bundi bazabyumva niba mwumvise ibintu gatabazi yavuze birababaje cyagihugu kitavugira ruswa cyagihugu gifasha umuturage neza uyu munsi yabisobanuye neza nta kintu na kimwe cyiza kiri muri ruriya Rwanda abari kuyiruka inyuma y'agatsiko rero ni mugarure ibirenge nimusubize amasi inyuma izo teatre zo muri prizo biriya bintu nta n'umuntu n'umutabireba ngo aseke nta utabona kuri ari filime hariya muri prison ntago ari muri salle de reception bari bagiye gukoreramo mwabonye intebe wabicayeho sinzi niba mwarabyitegereje ngo murebe ni salle ni intebe zimwe zo mu bukwe nta prison ibaho imeze kuriya kandi ntabwo n'utarafungiwemo yasuye y'umuntu nta utazi imibereho y'abantu bari muri prison nta numwe bari abantu muzarebe ahubwo nabonye basa n'abagiye kurwara bwaki iriya nzobe bari abantu bafite ntago ari nzobe normal murebe muzitegereze Rashid ntago ari kuriya yagiye asa ntabwo ari kuriya yagiye asa yari inzobe nziza ari kuriya nzobe ye inabonye harimo ikibazo rero imifatire ukuntu u Rwanda rumeze kariya gatsiko ziriya nkoramaraso ziriya ngegera ejo bundi mu Bufaransa baravuze ngo na basalo none Kongo yemeje neza ko ari abateroriste mwavuze ko ikitandukanye abari abateroriste n'abandi ni uko ngo bo baroga ariko ni n'abateroriste bayoboye igihugu banza nta yindi terorisme yigeze yobora igihugu ibaho bo ni abateroriste bayoboye igihugu basa n'abemewe mu rwego mpuzamahanga abantu bose bagenda bavuga ngo u Rwanda rwateye imbere se mu gukora iki ko rwateye imbere mu kwica abantu ko rwateye imbere mu kuroga ko rwateye imbere mu kwiba ziriya ngegera ariya mabandi yiyambitse inyenyeri ikindi kintu cyiza Kagame afite ni iki cyangwa se abakorana nawe abo ba Jeannette Nyiramongi ikindi cyiza bafite ni iki uretse kujya kwigisha abana b'abakobwa uburayi rero abanyarwanda abantu bari inyuma y'akagatsiko
rwose mu gitekereza mu gifite umutima ni muve nyuma yo kumutaka gunyuma mutabuka gunyuma ejo numvise beta ari kuvuga ko igisabo tuzakimena tukakijanjagura abantu bazagumana n'agatsiko nakazi kabo bazajanjagukira kuri kiriya gisabo murakoze Urakoze cyane honorable Brigitte byutubwiye rwose ni ibintu byingira kamaro cyane ngira ngo abanyarwanda bakwiriye kumva bakomeza kareka kuba ntibiba bakabona ko iki nako igihe cyararenze kwivuga ngo igihe ni iki ngiki ariko kwigisha no guhoraho ntabwo abanyarwanda kazi yo tuvuga gutya ari ukugira ngo tubahutaze cyangwa tugire gute tuba tubabwira ngo igihe ni iki mukanguke umusonga wundi kubuze gusinzira murebe bari yabana FPR ifata ikajya kwicira muri Kongo nongere mbisubiremo ikajya kubicishiriza muri Kongo nta cyo muririmo nta mwana wakabari ngabonye ko bakora amako ya mamiliyari ngo baranezerewe bari muri za university zo za Havana ntabwo bari kurya inguri aho mu Rwanda banyarwanda kazi nta wundi muntu uzikura agapinyagazo Brigitte arabibasobanuriye barashyigikiwe bashyigikiwe n'amahanga bashyigikiwe n'iki kugira ngo ukore bakora akaduruvayo mu biyaga mu karere k'ibiyaga bigari ako kaduruvayo rero nitwe tuzakanga duhereye ku banyarwanda abanyarwanda kuko rwose nibo bari guteza umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari tuzifatanya n'abarundi abakongomani yewe n'abandi batanzania Abaganda bo tugiye kubageraho kano kanya turi kwibaza mu gice cya kabiri cy'ikiganiro tugana no ku musozo abanyarwanda kazi tugiye kwibaza mu by'ukuri ninde uyoboye Rwanda njye iyo mbonye za twitaza umuntu witwa Muhozi umuhungu wa Museveni nkabona Rwanda rukurikiza ibyo avuga ndibaza niba mbibona njyenyine ngiye kubaza n'aba bantu bose bari kumwe turi kumwe hano kuri plateau bambwire mu by'ukuri uyoboye Rwanda Kagame yagiye hehe eske Kagame arahari cyangwa ntabwo ahari yaba hari indamange afungiwe iki kuvuga ko umuntu yapfuye ari umuntu nigeze kwiyumvira yo kuvuga ati Kagame nave yereka abanyarwanda akureho rwose maske yerekane neza ko niba ari we maze abanyarwanda bamukoreho bavuge ko kunguni none iyo mbonye ibiri kukorwa rero nabo bamuhuzi Rwanda rwakoma amashyi bintera kwibaza Reka dutangirire kuri Gaston agira icyo atubwira niba abona koko u Rwanda rufite abayobozi murakoze murakoze mushiki wanjye Betty icyo kibazo kiroroshye kugisubiza kiroroshye nabivuze kenshi u Rwanda nta bayobozi rufite umuntu wenda ashobora kuvuga ko rufite abategetsi ariko nta n'abategetsi rufite u Rwanda rufite abavuga igifaransa abonge ni televoyu Donc rufite abavoyu abateroriste ntabwo nge nigeze nemera ku Rwanda rufite abayobozi abategetsi munashobora kwivuga ariko u Rwanda rwa nta bategetsi rugira kandi ngo baraje bakuraho ngo abategetsi bo mu gihe cya Habyarimana ngo bakaza ari abayobozi rushobora kuba rwarakuyeho abategetsi ariko baza bo ari abateroriste ibyo gose na Kongo yabivuze iyo ufashe abasirikari b'u Rwanda ukabafatira ku butaka bwa Kongo bari kwica abakongomani n'abanyarwanda bahahungiye ntekereza ko igihugu kivuze ibintu nka biriya abari ntabwo twingira naje kuvuga ngo ntabwo ari byo kandi nge mbizi babo bateriste barashatse kunyica bakanyicira abanje bakabamara ntabwo ibyo rugiye nabihakana ariko hari akantu nagiraga ngo mpereho mbona ari ngombwa mumbabariye no gutabariza umuntu witwa Mutuje wabuze ari kujya bamutumyeho igikondo atumweho n'abantu bamuhamagaye igikondo akabura kwa kane kugeza ubu ngubu akaba atari yaboneka ubwo wenda umwanya nuboneka ndatanga ibisobanuro bihagije namwe mutange iyo ntuza mutangiyo alert mbo akandi nakurikizaho ni Gaston tabariza n'uwitwa Alphonse Musoni nawe yaragiye muri ibi minsi cy'umwe gishize nawe kugeza ubu ntaraboneka nagira ngo mukwibutse hari uwo Mutuje hari na Alphonse Mutoni abo bantu ni baba teroriste baba kidnapye kugeza ubu ndumva Alphonse niwe wabuze mbere Mutuje yabuze kwa kane kugeza ubu ntabwo tuzi aho bari icyo abo rero ni baba teroriste babatwara
dwe byadushimisha mu bavandimwe bacu babonetse kugeza ubu ntabwo tuzahantu bari kandi tuzi ko ari service z'abari yabicanye zabatwaye abaturage barabibonye babonye imodoka zabatwaye ubwo donc nizo niza modoka zigenda zidafite plaque za leta abo rero nta kuntu tutabita abateroriste cyokora nge nabasaba ko batugarura abo bavandimwe hari ikintu na ari ikintu nashaka kugira ngo tuvugeho gato nabyo duhenda dukunze nko gukwepa ejo nashoboye kubivugaho na Jean Paul Ntagara nuko hari ikintu tugomba gutandukanya ni gutandukanya kariya gatsiko inkotanyi no gutandukanya abatutsi kugira ngo tutazagwa muri wa mutego FPR yateze abanyarwanda muri 90 igitera none FPR yatera abantu bakavuga ngo abatutsi baduteye no kwatewe n'agatsiko kabicanyi gaturutse ibugande kugeza ubu kari kuyogoza igihugu kimwe n'ukuri ya muhungu wa Museveni ibyo warubajije uri ya muhungu wa Museveni muhozi arimo abikonfirma akavuga ko abo ntabwo ari abagande bari kuvuga biriya ni kari ya gatsiko kanakorana n'uri ya muhungu wa Museveni na ubwo yinjiyemo kuko nawe tugomba kumushira mu gatsiko kabicanyi ubu ngubu ari uri kumenasa akarere kose Donc rero n'abateroriste ubwo ndumva icyo kibazo nagisubije. Dutandukanye rero ntitwitiranye kuko mbona ko kari hagatsiko kashaka burije kutugwisha muri uwo mutego. Wavuga uti FPR nabicanye n'abateroriste bisha abantu hanaha naha ngo ngubwo ngo hakanye genocide y'abatutsi. Ibyo nta hantu bihuriye. Na nibyo bashatse gutera hejuru ndumva Natasha Polonia yarafunze ikinwa cyabo batazongera kugifungura vuba. Ibyo murabizi kundusha donc ako kantu tujye duhora tugakonfirma ikindi burya muri intambara turi kurwana nge nifuza ko twaba pragmatique no kuvuga tukajya dutanga ibitekerezo cyangwa se ibyifuzo tunagatanga makuru ariko koko akaragara girira neza abanyarwanda nkuko dusanzwe tubikora turi kurwana n'abateroriste bafite igihugu burya iyo umuntu afite igihugu abafite tu abafite za ambasade abashobora kumenasa nyine mu kuvuga ati ambasade ndayifunga cyangwa se akaba yakwakarandevu ku mu president ahari hose bakaba bayimuha cyangwa se banayi batahita bayimuha bakaba bayimuha ku munsi ukurikiyeho twe rero iz avantage ntazo dufite nuko ushaka ku buryo aba bagashaka buhake kariya gatsiko gakorera kica abanyarwanda kuko ko hari ibintu bibiri kariya gatsiko gashinzwe kwibira gashaka buhake kagafata Afrika kakayisahura kakazanira agashaka buhake gashaka buhake nawe gashyigikira babigakora yo kwica abanyafurika ubu none nakongera kuvuga ngo ni abanyarwanda gusa kica mu kishe mu Rwanda ibugande muri Congo muri za Mozambique muri za Cameroon aho kanyuze hose karahica no kuvuga ko tugomba none kuvuga uko kari kwa ari terorisme abateroriste bica abanyafurika icyo gihe rero tugomba kumvisha agashaka bacyo ukuntu gufasha kariya gatsiko afite responsibility mu kwica abanyafurika nge ntekereza ko abantu bashoboye kugera muri ho by'Iburayi inshingano zabo n'ukumvisha ububi bwa kagatsiko kuko kugenda karahiga abanyarwanda ho kageze ko hose n'uyu gashaka buhake agakomeza nta nubwo ari abaturage bose bo b'Iburayi cyangwa muri Amerika bashyigikiye kariya gatsiko nabagabo bamwe na bamwe bibisambo bamwe bakorana nako bamwe murabazi bari aba ba Tony Blair bano nta gutinya kubavuga abari aba Louis Michel bahora i Kigali tugomba kubavuga noneho tukerekana ko mumpfu z'abari abanyarwanda miliyoni 3 z'abanyarwanda kari agatsiko kishe miliyoni zirenze 10 z'abakongomani kari agatsiko kishe tukerekana ko abo bagabo bafitemo responsabilité muri Amerika bafite mufite Bill Clinton mu Bufaransa mufite bari aba Bernard Kouchner abo bantu tugomba kubavuga kuko nibo batwiciye nta kuntu kari agatsiko kajya kaza hari umuntu eje bambwiye ntarinzi witwa ngo bise ngo David Kagame wambara mask akayaranguza akaririmba ngo ni Kagame uwo muntu akaza akagera Iburayi mu bihabaye nk'i Bruxelles bakaderura tapi rouge ku muntu umaze kwica miliyoni 10 z'abakongomani miliyoni 3 z'abanyarwanda barangiza tugaceceka ibyo bintu ntago byumvikana uwo muntu uderuriye tapi rero uwo muntu nawe tugomba kumuvuga ni umwicanyi
nabona ko icyo ni iyo ni ni challenge ziko bitoroshye kuri guverinoma ikorera mu buhungiro ariko ni ibintu mbona twagombye kwigaho ukuntu abo bantu twabamagana byaba na ngombwa tukajya gukora manifestation mu makomine batuyemo kandi ntabwo bigoye kuyamenya risufi kubaza ayo makuru cyane cyane ko nk'iyo amatora yegereje batangana nimero zabo za telefone naho batuye bakoresha conference cyajya bari gukora kampanye tukajyamo avec des pancartes ibyo bintu tukabikora ntabwo ari ibintu bibujijwe bo akandi kantu nagiraga wenda nkurikizeho ariko wenda ndanarangirizaho nuko baha ibintu bigeze Kongo yamaze kwidentifia son ennemi nuko umwanzi wayo twasanze ariwe mwanzi wacu ibi bisaba no kudukorana n'abakongomani ari ibintu tugomba gutinyuka cyangwa se abantu bakora politike baturepresenta bagatinyuka nk'aba Inosa nuko gukontakta ambassade ya za Kongo byagombye kuba la priorité iyo mvuga ngo la priorité nuko kugira ko Kongo tubereke umuntu banga uwariwe ibi rero bisaba kugira ngo badafata umunyarwanda bakamwita FPR cyangwa ngo umusirikare wa FPR cyangwa umwespe wa FPR ibi bisaba ko haba collaboration intore tukazidononsa aho ziri hose yaba haribaye ikintu abakongomani buruganije cyangwa se twe tucyoruganije tukaba tuzi izo ntore zaza tukazibereka noneho nabo kugira ngo zitagomeza kubacengera nzi neza ko Kongo yinjiwe binyuze kuri ba Kabila Pere Kabila Fils bikanyura no n'uyu nguyu na Tshisekedi d'ailleurs ariko ntabwo so ne pas trop tard ariko abakongomani bo bari yizi kandi umwanzi wabo bamaze kumumenya ibyo rero bigomba kuba priorité tugakorana n'abakongomani kugira ngo dutangire gutokora ruriya rumamfu ruri mu ngano bari yabicanye tubadenonce nibibana ngombwa izo Kongo ni igihugu kandi nicyo cyavuze twavuze mu kanya ko gifite la diplomasi yayo ishobora kugarura amahoro mu gihugu nge nkabona ari ngombwa ko twakwegera abakongomani tukabafasha kwidentifia umwanzi none badukenera nako tukabarandi yo service ariko umwanzi wabo niwe mwanzi wacu gukorana nabo nge ndi kubona bibaze c'est plus que prioritaire gwenda abantu baturepresenta politikoma bazagira icyo bakora ariko voilà ubwo twe tuzatanga umusanzu wacu nkuko aho bishoboka nuko murakoze wenda naha nabandi jambo murakoze murakoze cyane Gaston ntako urasobanuye neza ko tugomba gukorana n'abakongore urasobanuye neza ko Kagame Masque aramutsaje tugomba kuzajya dukora imyigaragambyo turayikora nuko rega ahita atangiye ahita anyura muri ntuza mu mwobo nta umenye haciye ntabwo byoroshye biyisi nyenzi ntabwo babeshya izina ni ryo muntu ngaho rero karinganire ijambo ni ryawe rwose ukurikije ariya matwita yawita muhozi mbona avuga mu Rwanda bagakoma amashyi bakexecuta ngaho urakoze Betty hani cyo batavuze bagenzi banje ariko uyu munsi nuba ntafite icyo mvuga ntabuzaho mpera ntabuzayo nshira nayo ndeka ariko yewe ni ukuburira benshi ni ukuburira abanyarwanda ni ukuburira abakongomani ni ukuburira abarundi ni ukuburira abanyarwanda bose baryamira amajanja kuko aho bigeze n'isibaniro ndahera ku kintu cya mbere nakunze kuvuga nta munsi n'umwe Kongo yigeze igira inshuti mu Rwanda ndetse no muri Uganda uyu munsi ari kugenda babikwegera nagira ngo mbwire abakongomani wanisikiye wakinge masikio ndeka mvuge mu gifaransa mu kiswahili wakinge masikio leo hii ndabisubiramo wakinge masikio leo hii wasijikogoteye Uganda wakijua kwamba ni wajirani ni wandugu hapana ni wauaji wanaombatana na Warwanda nta na rimwe Uganda yigeza mu Rwanda nabwo igeza muri Kongo bigaragaza urukundo ifitaniye
akongo na munsi mumwe ngiye kubisubira mu bwa gatatu muri iki kiganiro abazabikora bazabishyikiriza abakongomani intambara ya Kaguta Museveni bafatanije n'abarwana n'abarwana shyaka be bagatsiko b'abateroriste bafatanije kwicaza Mozambique za Angola bakazi Bugande babicanye baje bamanutse baje kwica umuhutu umunyarwanda yitwa Habyarimana no gufata ingoma ye no kujya gufata kariya gace kako ibi bintu mbora mbibage ndabizi ntabwo ari amatiku ndabizi nanya ndiko ngifite ariko nari narigifite nigeze no kuzibona ndi muri collection des archives muri Minaroke ariko ndi yindi mu gusohoka sinari nzi ko nzazanga ngiye kongera mbivuge abakongomani ukongo ngo abagande bayishyigikiye neva urugero n'iyi munsi Museveni muri Uganda umuhungu ati tuzajya kurwana ntabwo tuzemera ko intera hamwe zizakomeza kuza mu izina rya FDR ibi bintu bigenda biba isomo nabivuze muntu uzi gusesengura uzi kugeza kure ibi bintu nshobora kuzabizira nakiriho Uganda iri hariya mu rwego rwo kwiyegereza Kongo ngo basohore umugambi wabo byanga byakunda niko bimeze uwabatumye ntiziri n'aba bazungu bari kuze kugaragaza ko mu mashyiki umugambi wabo no gufata Kongo ndacyabihagazeho ababyumva ukubiri simfatanije nabo ndabibabwira mfite amakuru y'impamo yo mu nda y'ingoma mu rugo no mu nabanza bari bageze ako kantu ndapfuye n'abavandimwe ndabifite ibintu nabivuze kuva kera kose njye mbabazwa n'abakongomani bari kwasama bari kwikwegera mu kirura abavandimwe bakongomani nimudahaguruka muraduteza akaga twese guhaguruka kwanyu niko gutabara abanyarwanda baba bari hanze n'abari mu gihugu kuko iwanyu ni warindiriye abagome bose baza kwica no kuzatsi no kuzica abanyarwanda igihe cyose cy'ubuzima bwacu tubaho rero reka ngarukira ngaho njye ndi kuburira naje mvuje kuburira njye kuburira i Burundi inka zacuruzwaga barishyize mu bintu by'ibiganiro ariko nanjye imaze insemene tubabivuga inka ziri gucuruzwa muri Ngozi Kayanza bantu b'abayangayanga muri gucuruza inyama muri Ngozi na Kayanza izo nyama ntizigira ahandi zirenga mu bloke icyo kintu harimo uburozi izo nka muzitonde ndi kubivuga mbihagazeho muzitonde nagize amahirwe nabonye n'abandi batangiye kubivuga ariko nagerageje kwibwira b'ibijumburi ndanjye bahasize n'akazi kabo ibi ndabivuze babe hanjye n'ibintu biri gusohokamo cyane cyane by'inyama birimo uburozi mu rwego rwo hejuru inka iguri 170,000 bari kuyigura 150,000 barundi bacirukanira kuyigura ngo inyama z'inka z'inzungu ore wenu kabisa murashize iyo ni imbuzi ya mbere ukansubira rero mu bintu bijyanye na Kongo n'abanyamunyihanganire njyewe bijya binanira kubika ibintu n'amaraso y'umunyarwanda azanjyaho nari ngira ngo rero mbwire bariya bana b'abanyarwanda muri bariya b'abanyarwanda mbagaruze ni abana ufite imyaka 25 ngo bafatiwe kuri Kongo ngo bafatiwe ku butaka bwa Kongo nk'abavandimwe bariya bana nibo bari barinze umupaka uko mubare bariya bana barinze umupaka bari babiri gusa ku buryo bafatwa hagira umuntu n'umwe wakurikira inyuma ibatekarareka sito yabivuze nk'abavandimwe aho bafatiwe ni hahari abaturage babafashe n'abasirikare babafashe bafashwe n'abaturage bahamagara abasirikare abana babashyira ku kandoyi hakumufata umwana ku butaka bw'u Rwanda ngo agende gutyo muhuza abanyarwanda uko mubazi imbwa ziryana birababaje nongere ngira Kayine Rugaba ngira ngo azavuga ati ceceka uri umusazi kuko arahubutse cyane ari gutegura intambara Yesu agiye kurangiza manda n'iminsi mike ari gutegura ya ntambara n'ukundi bakinjya ku butegetsi barwana bazayishobora badafatanije n'agatsiko ni ukuvuga ngo baracyaca kubaka iniyo yo biriya bihugu byombi icyo ni iki kintu niko gihari hanyuma rero bavandimwe uno munsi navuze aho mera naho mvuga
nagira ngo ngire gisekede kabisa ave muri ya miryango ari kumukwegera baramushutse baramuzanye bagiye muri ya miryango ya wategeye ase ni biki sinshaka no kubimenya gyewe ni byamanyanga barangije baramwemereye awakijije no kucyango hakurya baramufite abanyarwanda aho kongomane ni bafungura amaso abanyarwanda muri politike ngo bazikere cyane baramufite abakongomane rero ndishimye ko ayibonye bakaba kujya mu relation na Nairobi na indi amazi kubona rero bamaze kugera kuri abarundi muri 95 muri murwi muri gasenyi kibitoki yose imishyikirano mwongeye kugira n'abanyarwanda murayishaka biki mwabagabo kandi dufite mwabavandimwe barwanyemo hatunzwe n'imyumbati by'umweru bitatu bavanye mu mirima yanyu kuzana ibiri mu Burundi ngo imishyikirano mureba Benin Senge aho yabagejeje ibi bintu tubifite amakuru ntabwo ari byo njya gutoragura murongiye mu kweze ikintu cyitwa FPR mu gihugu cy'u Burundi mwabantu 93 mwabonye aho yabagejeje nubwo yari ku rugamba icyo yabakoreye murakizi barangije babiciye umu president ariko yavuye ku Rwanda nubwo yayivugishije ngo batanze igihugu yaragitanze kugira ngo ngo amwica ntaryamira arapfuye ejo mundi nkuru nziza arapfuye ubu ngubu ufite umutwe utomoye ngira gito cyanjye gito cy'undi cyungireho abarundi ntacyo mvana namwe ariko ntimwatubaniye nabi mubyumve naje gutanga imbuzi uyu munsi niyo naje gutanga imbuzi rero nagira ngo nsaba abakongomani aho ngaho emugani turiho n'abanyarwanda sans exception ntabwo FDLR n'umwe urimo n'abanyarwanda bagatsiko baturuka mu bwoko bw'abatutsi mbihagaze nzamuye ikiganza uzanshora mu rubanza hano nzabaha ingero nyinshi ndazifite bamwe banafungiye irahe bafite abana hano mu Bufaransa ndabazi nzabaha urugero ndabazi bayoboye nkunda ari hehe nkunda yari ikavuga mu gihe cyashize kuva navugayo ntabwo batangiye ibyinshi biba bigeze ahangaha ariko rero nisabira abakongomani ngo bavandimwe abanyarwanda dufite ubwoko bw'abatutsi bariya abantu baje batwitwaza bitwa abatutsi mugerageze mutandukanye abagome bo mu gatsiko mutandukanye n'abanyarwanda bavuga ururimi rw'ikinyarwanda badashyigikiye kariya gatsiko ejo bataziragwa mu nkwero mukamena amaraso yabo mugira ngo bari kumwe kuko bazaza babikingiririza batangire bashuke mwice abantu b'abakongomani bavuga ikinyarwanda barangije ejo barege ngo mwakuze itsimbatsimba bavandimwe mugende gahoro ibi bintu ni amakuru ahari ndaza gusezera ubundi mundeke numva nabuze icyo mvuga uno munsi beti kubera ko iyi ni iyo turi ya nyuma ndi kuvuga gusa niyo turi ya nyuma ariko nagira ngo mbabwire ngo abakongomani bamenye ngo abanyarwanda bazi kwica agatsiko kazi kwica kazi kuroga kazi kubeshya kazi kugambana uyu munsi ngo bagiye kwambuka ikongo bajye kubohoza bariya bantu kuki batarasanye ngo babazane uyu munsi ngo abasirikare bakurya n'abakongomani bashatse kugera intambara none barayibonye bagiye kuyinjiramo rero nagira ngo rero nisabire ibihugu by'amahanga Gaston ushaka nawe gusabye ngo uyisabire turasaba Ubwongereza ni umubyeyi sinamuvuga izina neza biti mutagatifu yongera arengera igihugu cy'u Rwanda ni umubyeyi ahagare mu kibanza cyanditse biti mutagatifu wagiye gusuza Bikira Mariya uyu munsi atanye ajye mu Rwanda atabariza abanyarwanda bakuru ingo yagatse hamagara abanyamerika bariya bana nkuru ni fois je répète nibo bantu baduhekesheje inyongo bayibage bayikuremo ariko komeza kuturyanisha ndasaba iki gihugu cy'u Bufaransa cyagorowe kikagorwa kigakubitwa kigacirwa mu maso kikagorwa amagorwa asungwa yo nashigaje uyu munsi akaba ari bongera kujya guheka inti siriheye
bajya kuyishyigikira bibuke ko wakwanze ntajya gukunda n'umunsi bahera aho ngaho nabo bafashe iya mbere bongeye batabare abanyarwanda nk'uko batabaye abanyagihe ikibeho barangiza bakaza kuvuga ngo nibo bagiye gukora jenoside ndangiza aho ngaho rero iki kiganiro nta byinshi mvuzemo nta nzimbuzi nkeya gusa abari muri chat bamfashe kugipartaja ufite umukongomani akimwoherereze ufite umurundi akimwoherereze ndi gusaba bari muri sale turi kumwe nyuma mu gikari buri munsi nangira iki kiganiro akinangire asanga n'ugiye ku kiganiro kukijya mu bakongomani n'abarundi no mu banyamahanga bashaka interpretation ibintu mbabwiye ni ibintu z'imagazi murakoze mugira amahoro murakoze cyane prefe wa gikongoro ibyo uvuze bimwe na rimwe mu koko umuntu aburi icyo avuga by'iwacu nakumiro na gahumamunwa FPR umuntuza umupanafricanisme witwa Kemiseba yaravuze ati ni pire cauchemar nshobora kuba yararwiririye ahari Afurika yose oui c'est vrai ibi bintu ntabwo ari amateka ntabwo ari iki ni ibintu abantu babayemo ni ibintu abantu babona ariko ngo agahukimbwa ngo bya FPR byaramenyekanye namangetengete imana yaduhaye ibi bihugu bya YouTube kugira ngo tubidononse tuvuze induru ariko aguri kuvugisha induru nibo n'ubundi baduhekecheje iyo nyonjo ngewe buri gihe cyose nzahora nisabira abanyarwanda kabari bo bahaguruka bamagane twikureho aka gakinyegazo kazanwe n'izi nyenzi nkotanye ijambo ni ryawe madame Sidi MCBT yewe nukumirwa ya reka mfate ijambo murakoze kunsubiza ijambo ngira icyo mvuga ku butegetsi buri mu Rwanda ni dutegeka u Rwanda ni dutegeka u Rwanda Perezida Kagame abahe nanjye ndabyibaza ariko ntabwo mfite gihamya ngo abahe yabaye iki gusa biragaragara ko hari akavuyo biragaragara ko hari akajagari biragaragara ko ubutegetsi buri mu muhanda bwabuze ubutoragura niyo mpamvu njyewe rwose nkunda guhamagara abanyarwanda n'ubundi subiyemo kugira ngo abanyarwanda bashiri ku bwoba bafate ubutegetsi bwabo kuko abo babuhaye n'ibiseke bajyanye benshi barabyicuza batagifite inshingano batakiri mu nshingano zabo ngiye Kagame ku giti cyanjye naramurekuye reka turebe bino bya M23 hari abantu bahoze bibaza ngo M23 ngo ariko M ngo ni iki ngo 23 ngo ni iki ngo bisobanure iki nanjye ntabwo nabashije kubimenya ariko M niba ari mu 7 hanyuma 7 niba ari tariki Kagame yavutse ngo 7 z'ukacumi 57 urumva rero mu 7 Kagame Muhozi abategeka u Rwanda ni uruhuri niyo mpamvu bategeka nabi niyo mpamvu nta kajyamo niyo mpamvu nta kigenda mu Rwanda ni iterabwoba gusa iterabwoba twebwe abanyarwanda turarimenyereye twaribayemo nashatse kurivugaho gatoya kugira ngo abantu babyumve neza uko inkotanyi zagiye ziza zitera abanyarwanda ubwoba n'ibikorwa zikora kwica Kizito Mihigo ni iterabwoba iyo kuvuga ntawe zitinya nta mbese inkotanyi nta rutangira zigira ntago zigira ngo baragira ngo iki kandi nyine ziranashyigikiwe uko zikora ugasanga ko nta n'ibihano zifatirwaho zikongera zigakora ibindi zikabona imiheha zikiyongeza indi gufata Rusesabagina iterabwoba ni ugutinyuka ni ugushira isoni gufata umuntu uzwi neza ku isi yose ko yakijije imbaga y'abantu baguye muri jenoside ukamufunga ukamuziringa mu byondo ukamuburabuza isi yose ikakwamagana ikakureba
ntugire icyo ubivugaho inkotanyi zinjira mu gihugu bwa mbere ikintu zakoze ni iterabwoba gukinisha urupfu rwabakaramira nta rubanza rubayeho babarasira kuri stade kuri tapis rouge twajyaga kurebera umupira babikoramo ibirori urumva kugira ngo ufate ubutegetsi wereka abaturage bose abaturage bahuruye iryo hahamuka abaturage kugeza n'ubu yuba ubyeho gati nta ni ibintu bitigeze bituva mu mutwe ihahamuka iterabwoba inkotanyi zinjira mu Rwanda zakoraga ibyo bita gukora njye mfite ubuhamya bw'umwana waturutse inkotanyi ariko yari yarahahamutse avuga ati ikintu mbona ni abantu bakanuye amaso nawe nyine yahoraga akanuye amaso avuga ati mbona abantu bari gutaka barimo badusaba imbabazi aho babajyanaga nyine bahitaga aho babaga bafite aho bajya gukorera none bakajya guhiga abantu muri za karitsiye bakabajyana kubakora kubica babyitaga kubakora noneho barafite umuntu bagenzura shefu wabo w'umusirikari akaza ngo akababaza ati bitesha bimeze gute bati shefu turi gukora noneho ngo bigeze ubwo bananiwe bakajya kubera ko shefu nyine yabonaga abantu bari aho muri mu kizu babaga babarunzemo noneho bananirwa kujya bajya kuzana abandi no kwica no kuniga n'iki bakajya babarundamo shefu yagaruka bakamwereka ba bandi bari bahari seshe bite bati shefu turi gukora none se bariya bariya turabakora mu kanya n'ejo yagaruka bakamwereka ba bandi bakambwira ati shefu bariya tuzabakora mu kanya barananiwe n'umwana avuga ati twarahigaga tukajya gutoragura abantu turica abantu baboroga noneho bigera ubwo aribo bijya mu mitwe yabo iterabwoba ari abicwa ababonaga baza kubahiga ari nabo bishe iba zose ni ibishenjegeri biri mu Rwanda barabibona kuriya inkotanyi twazihunze abaturage bagahunga igihugu cyose ushobora kubyumva n'ihene n'inka n'amahembe abantu bakagenda iyo abantu baba ari abanyabwoba kubera gusa kumva inkotanyi abantu bakiruka ku buryo habayeho ikintu cya sensibilisation mu nkambi bavuga ngo abantu bataye bati reka tuzapfire hano umuntu akaryama ku ikoro izuba rikamwica kugeza ubwo abanyamerika bajyaga bavuga ngo ikirunga kizaruke muribuka nyine ko byabaye ku ngufu kugira ngo abaturage basubizwe mu Rwanda abanda gusura mu Rwanda bariruka bagenda inzira ndende y'amashyamba c'est très grave birya bintu c'est très significatif ntabwo ntubumva ukuntu umuntu adashaka kuvuga ati reka njye mu Rwanda nishaka mfe cyangwa wenda se barabeshya ntibiri kubera iterabwoba n'utu tuntu dutoya two gufunga ba misi Rwanda nta muntu inkotanyi zitinya gufunga ministre gufunga iki ibi bintu byayo byo gukora bya pandagare bagafotora umuntu ameze gutya ni urukozasoni ni ibyo guteruriza abaturage kayabwa nibwo yaba ari bamuhora iki byo nyine ni akazi ke bamuhora iki ariko ni iterabwoba ry'abaturage bareba ibyo bintu nkabona ni murebe mu binyamakuru kugira ngo mwumve ampleur y'iterabwoba riri mu Rwanda uvugishije nabwo ufite ibite amakuru ki akakubwira yeye nawe urabizi urabyumva nyine nuko tubaye nuko bimeze umunyamakuru utinyutse akandika yaba ari umuhutu yaba ari umututsi babikuye ariko nyine abantu barabazi arakubwira ati ndabivuze yashaka banyice no ngumva afite akantu kumwitangirizwa ko kuvuga nibashaka banyice nibashaka bamfate nibashaka bamfunge ndabivuze no kumva icyo kintu cy'ubwoba kiri mu bantu kiravugwa kirandikwa kiri mu kirere cy'u Rwanda iterabwoba
M23 rero iyo ni bantu 7 Kagame ariko nayifatanyije ni igihwa kiri mu kirenge cy'agatsiko kandi nago bazaryikura byababereye ishyano kubera ko abanyekongo bakangutse bakamenya umwanzi kandi bakamuvuga bagatenya kuko twe dutinya no kuvuga no kuvuga umwanzi ngo ntiwavuga inkotanyi baravuga ati uravuga we barakuvuga ko uri genocideri murazaza kugushaka ngo ati wowe sha uri kujya hariya inkotanyi nizigucyura nka rusisi abagina donc za exemple za terrorisme bashyize mu Rwanda ngo ati nawe bazagufata n'ubwo uri burayi bazakujyana uzajya kubona ugeze uri ugeze imageragere cyabuti imageragere nahangana he nitugerayo tuzagerayo kandi ubwo niko bizabyagenze donc icyo nshaka kuvuga ubwoba donc le pouvoir de terreur yakoresheje intambara nk'intwaro ya genocide byandi byo hari ikintu abazungu bajya bavuga ngo un trait peint caché une autre bakoresha na genocide s'il vous plaît kugira ngo bahishe indi uko barimo gukora genocide ntigeze bahagarara na rimwe ariko abantu bari mu bwoba ku buryo dushobora kwerekana uti munyaboneka nyaboneka hari gukorwa genocide tutinyuke tubwire abantu bazungu abafaransa nyaboneka abafaransa mufungura amaso murebe ibiri kubera mu Rwanda genocide irimo irakorwa imbere maso y'abantu umuntu arambara masque akavuga ati nimuvuga ko Kagame yagiye nimuvuga ko Kagame ntawe hari abantu baratinyuka noneho basaragurike genocide yongere igaruke genocide yabaye igikoresho ariko ihishindi ihisha iterabwoba ari mu Rwanda abanyarwanda bafite ubwoba bwandi bw'agatangaza umuntu ashimira ko bamuhaye umurambo byinshi twavuga ntabwo burema twabivuga ngo tubirondore tubimare ariko ikintu cyanshimishije ni icyo gihwa cyafashe inkotanyi mu kirenge ni mu kikura inkotanyi nanjye nzabayoboka amatekinika yarahagaze kandi amateka azaba tekinika turi kuba donc ibintu byose bahora bitekinika ibintu byose bahora babihimbahimba aho bigeze ni amateka agiye gutekinika agatsiko sinarangiza nkashoje ngo mbwire abakongomani bene wacu inshuti zacu bakongomani reka sabire imbabazi twa twana tubiri nabo ntimutwice ntutwacu mbese njye numvise ari akana kanjye bafashe nabonye rwose mbasabye imbabazi ntimutwice turiya twana ntabwo nta n'utuziranenge ako byaha biri kose murebe musobanukirwe umwanzi ntimwitiranye umwanzi n'umunyarwanda hari agatsiko hari igikoko hari igisimba iterabwoba cyamaze abantu ni nacyo kiri iwanyu ubwo mudufashe twifashe twifatanye tugitsinde tugitsinsure icyo gihwa kizagenda nacyo mu kirenge cyacyo ntago azamenya uko abacika nasaba ubutegetsi bwo mu Rwanda gushyira mu gaciro bukareka guteza akaga akavuyo ifujo rwose mutubabarire kuko nta sinzi inkuru muzasiga imisozi Murakoze cyane Madame Sezibe yeka busaba biriya birura ntabwo nabisabye biriya birura kandi hari nahoze nibaza biturane birura byamenyereye kurya intama ntabwo byoroshye uranyibukije rwose nahoze nibaza ngo harya buriya iyo bavuga ngo utamene igisabo buriya kiri mu Rwanda ni iki inkotanyi zamenye igisabo muri sijya terabwoba ryaza
Banyarwanda kazi mubyange karagatsiko ni kakabihambireho namwe ntimukihambireho nta wari bugomba birangize nakaza cyane sezdio ngo ararekwa rwose ngo ntashira ariko byari byiza ngakaryoshye ntigahora mwitama ko kuvuga ibyizi nkotanyi byizi nkora mu maraso tukangurira abanyarwanda rwose kuza hano bakazivugiriza induru uko bashoboye wowe ubisabiye ngo kureka ariko ntago nemera ko bazareka bari abantu baramenyereye biri muri ADN yabo bamaze imyaka 28 bayogoza Afrika bayogoza ahantu hose donc nibyo rwana byivugiye uti bavuna umuhe bakongera bakongeraho ntago mbizi rero nyakubaha Brigitte rwose ndashaka kukwibariza ikibazo nkuko nakibajije abandi bantu ese ruriya Rwanda ruyobowe nande ko ngiye mu bigaragara by'abagabo mbona ruyobowe bambuje kuvuga ko ari abagande na Muhozi murakoze cyane ariko mbere y'uko ugira icyo tubwira uturebere muri chat tubwire icyo abanyarwanda bafite murakoze nyakubaha honorable murakoze Queen Betty muri chat se ese ko ntakibasha no gusoma neza Betty imyaka iraza muri chat abantu barimo baragenda baganira uwitwa Munguja bari kubwira Kaburogota ati urumva rero ko guhangana n'induru y'abaturage imbere mu gihugu nta sabotage y'abaturanyi inyuma yacyo bishobora kugora Muhozi muri icyo gihe urumva wakora iki wowe barimo kwibaza erega ibibazo byacu na amange tengete ikibazo cy'u Rwanda na mayobera abantu bose arimo kwibaza kari akavuyo uriya mugabo Muhozi urimo kuba umuvugizi wa leta y'u Rwanda akongera kandi ngo ni umugande yarangiza gaso u Rwanda rugasa naho urumugendera inyuma ni ikibazo reka mpite nza ku kibazo cya mwaduhaye cyo kuvuga ngo u Rwanda ruyobowe nande ndibuze kwibaza ngo ruyobowe nande ntari buze no kubona igisubizo umwami kazi damange yaratubwiye ngo u Rwanda ruyobowe n'umurambo biragaragara imyaka amaze afunzwe imisa amaze muri prison witwa ko yaba ari umukuru w'igihugu yavuze ko atari wo akaba ataragaragaza ati dore ngewe ndahari yewe mukobwa washize isoni wavuze ibyo utagombaga kuvuga wenda ngo hahe igihano cy'ameza biratata cyangwa atandatu ikiriya gihugu nta muyobozi gifite kuri ngewe nta muntu uyoboye u Rwanda mbona baravuga uvuze wese aratanga itegeko kubwe buri muntu ku itegeko kubwe witwa Ngufunda arimo kubwira Kaburogoto ati ntibari Kaburogoto simbizi ikintu cyandyohera ni ukumva izo mpehe eshatu zose zihambirijwe ubwo abo yavugaga ndumva ari Museveni na Kagame hari simbizi Marie Dusubemba ati wowe ntabyo ufite kuki biguteye kuvuga niba nta mojo ukurimo ntabwo numva icyo ashaka gusobanura hano Kaburogota ndimba hasi nta mwana usya aravoma uwo ni Bonaparte Rukara wari umubwiye ko nta mwana usya avoma Karinu Bebefu ati M23 ni muvoma du 23 mars ubwo nawe nuko yabibonye Sezio yatubwiraga ko M23 ari Museveni Kagame akaba yaravutse kuri 2023 ngo twacu sinzi ashaka kuba afite amakuru nta mpungano arimo kuvuga ati nanjye niko nabyumvise abwira Karinu Beya arimo kubwira Bebe Fati iri for dire merde inshuro 2023 nicyo bivuze barimo kubaza kuri ririya zina ariko nyine abantu bacanye ku maso barakabiye cyane iki bibazo byacu na amange tengete birababaje banyarwanda aho mbona bibabarije muri 90 mbere y'intambara inkotanyi zateguye intambara zivuga ko Habyarimana ari umunyagitugu ko babimye uburenganzira abanyarwanda reka tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo
abatutsi baravuze bati batwimye uburenganzira ntitwiga mu ishuri baraduhagurutsa nkaho abo batutsi ari bahagurutswaga bonyine aho byagiye biba bahagurutsaga abahutu abatwa n'abatutsi ariko umututsi akumva ageze ikibazo kuki umuntu atagiraga icyo kibazo kuki umutwa atagiraga icyo kibazo ubwo rero inkotanyi nyine abantu bazihaguruka ku bwinshi kurwanya leta y'igitugu yariho yitwaga kuri icyo gihe iyobowe na Perezida Habyarimana inkotanyi turarwanye abana barukiye mu nkotanyi ababyeyi bamwe barabishyigikira wenda abandi abana bagenda ababyeyi batabizi ariko se banyarwanda ubu ngubu nyuma y'imyaka 30 muri Congo bari kujya mumbwire mumbarire munsobanurire icyo bari kujya kuzana muri Congo se naho bari gushaka uburenganzira abo banyarwanda bari kujya gutera muri Congo barashaka uburenganzira muri Congo cyangwa hanyuma twongera dusubira inyuma njya ibintu abantu bakunda kuvugaho ngo bari bafite impamvu zo gutera ngaho ni mukomeze mubaha impamvu rero barakomeje bagiye muri Congo baravuyanze bishe kibo bishe uriya Kabila baramukandi ibyo Kabila yababwiye yavuze ati ntiyasobanukiwe bamubwiye ko nibiho ingabo z'u Rwanda bazisubije mu Rwanda no bose barasubira mu Rwanda ko nta mahoro bari kuhabona turya dukuru twose tugenda duhita abanyarwanda ntacyo tubabwira ni byinshi Cesar yavuze ibintu byinshi cyane byinshi ariko nanjye ndagira ngo mvuge hano ko ikintu kibabaje ni bariya abana bari gufatirwa muri biriya bintu bariya abana babiri ntabwo aribo bari barinze kiriya gihugu ntabwo aribo bari barinze uriya mupaka ntabwo aribo bari kuri patrouille bariya abana b'abanyarwanda na abana b'inzira karengane barimo gukoreshwa n'inkotanyi ubwo rero bariya inyuma yabo hari abandi benshi bariya nabo bashoboye kutwereka hari abandi benshi bariya abana ni ukubasabira abanyekongo ntekereza ko badafite umutima nk'uw'inkotanyi nk'uw'agatsiko wo kwica abantu kandi babahora ubusa bariya abana n'abaziranenge iriya ntambara yo muri Congo iyobowe n'agatsiko ibihugu by'amahanga biri inyuma ni Ubwongereza na Amerika ibyo bintu banyarwanda tugomba kujya tubivuga abo banyamerika bakamenya ko tubize abo bayongereza bakamenya ko tubize wenda ntituvuge ngo nabongereza kubera ko abaturage ntacyo babiziho ariko ababayoboye uwo mwamikazi wa Elizabeth afite ukuntu akorana na biriya bihugu byo muri Afurika agakorana na Museveni akagira ko akorana na Kagame abo banyamerika bafite ukuntu bakorana bafite ukuntu bashyigikira intambara kugera ubwo bemera ko hahanurwa indege irimo abaperezida babiri n'abari baherekeje abo baperezida kugeza kuri uyu munsi akaba atashaka kuvuga batereka dukore iperereza kuri biriya bintu bikemezwa ko indege yaraguye ariko ntago bazi icyayihamye uwo yihamye baramuzi neza Karera Dari Ponte yavuze ko nibaramuka bemeje uwahanuye indege bakemera ko nakurikirana amateka ya jenoside azongera kandikwa bundi gushyashya ibyo ngibyo amahanga yanze kubyemera rero banyarwanda ni twebwe tuzisabira ko ibyo bintu bikorwa bigashyirwa ahagaragara abantu bagize uruhare muri biriya bakabafata bakabafunga bakabahana agatsiko n'abakari inyuma abantu bakigashyigikiye njye rwose ndumva mbafite iyi mpuhwe kubona umuntu adashaka kubona ibibi inkotanyi zikora agakomeza akaramya bakaramya bari kuramya bicanyi ni ibintu bitangaje ririya terabwoba badukizemo birumvikana ku muntu uri mu Rwanda kuba yagira ubwo bwoba kuba yatinya kugira ikintu avuga kuba ariko abantu bari hanze bashyigikiye kare agatsiko bo barimo kwibaza icyo abanyarwanda bari hanze bashyigikiye agatsiko ubu Rwanda nta muyobozi rufite buri muntu arimo kuvuga ibyo ashaka nimurebe ibintu birimo kubera mu Rwanda mumbwire nimba Kagame hari nta kuntu yaba atarafata iya mbere ngo agire ikintu avuga ku bintu birimo kubera mu Rwanda imyaka igiye kuba hafi ine nta kintu Kagame avuga kuva bica Kizito ntabwo nongeye kubona Kagame mu Rwanda niba rero icyo gihano Imana yamuhaye ikamugoba ururimi ikamuvuna amaguru ku buryo adahaguruka ngo agende ubwo ngubwo muri bwa buhanuzi bwose tugenda tubona biragira icyo bitubwira nta buyobozi dufite hanyuma izo mpamvu zo kujya gutera hirya no hino bya bitugu bitwazaga za demokarasi ntazo muri Kongo muri kujya gushaka demokarasi se hariyo babimye muri Kongo muri kujya gushaka iki muri Kongo nta n'isoni
nta nisona umuntu akaza hano kuri ntuza akavuga ati ati Kagame umupresida mwizi umupresida ugira ute wica wica abantu bakemeza ngo umuntu wica bakamuha ibyubahiro umuntu wi birakabije ndi birakabije uwo Kagame muramya mwari bagiye imana yanyu ubu ngubu giye kirageze igiye kiraje ngo imana ibereke ubushobozi bwayo ariko bizaba bibabaje niki igiye nikigera mukiri inyuma ya Kagame mukiri inyuma y'agatsiko mukiri inyuma y'amabandi mukiri inyuma y'abateroriste nimuve inyuma y'abateroriste muze dufatanye dukora abanyarwanda mukaga murakoze urakoze cyane nyakuba honorable Brigitte ngo babone kitamba batani ibyo bari n'urwo bari bambaye uko niko kuri rwose ngiheka ko bene wacu bibeshe n'akarimi k'abafarizayo ariko ndashimira cyane kuba amaze kubyumva ari abacitse ku icumu ari abagize gute sibye ko nemera ko buri munyarwanda wese yacitse ku icumu rya kari ya gatsiko uko kaje kica kaniga na niyo munsi nibyo kagikora gukangisha ngo abacitse ku icumu abandi ntibacitse ku icumu numva bintangaje n'ukuntu FPL yaduhekuye katumarira abantu ariko nta kibazo ibintu bigenda bisobanuka Imana ishimwe cyane ndabishimira ikindi cya kabiri ngo kuri ntuza ku jambo tubwiye ryiza cyane uti muri ntuza muri Congo eske naho bari kujya gushaka yo demokarasi yewe cyakora mana yanjye ishyano ryaraguye ko kureka mpe ministre wacu anadusoreza ikiganiro agira icyo atubwira ku bantu mu by'ukuri bayoboye u Rwanda nyakubahwa ministre ndabizi mba mufite agaseke kenshi muduteguriye murakoze cyane urakoze madamu Betty kongera kumpa umwanya mu by'ukuri nabakurikiye ibitekerezo n'ubuhamya mwagiye mutanga ubundi wumva bigoye kugira ikintu umuntu yongeraho ariko tuba tuganira ngo aryo hasubiwemo ndabanza nongere mbashimire ibitekerezo inama ndetse n'ubusesenguzi mugenda mugaragaza kugira ngo dufashe abanyarwanda kumva neza uru rugamba turimo no kumenya neza uwo duhanganye nawe umwanzi w'abanyarwanda reka tuzagiye n'igihe tumwite umubisha kandi bitari bikwiye mbere uko rongera kuri ku kibazo kuri ingingo ya kabiri mu mbabarire nanjye ndihuta kubera ko amasaha yatugendanye reka ngaruke kuri ya ntuze ya mbere hari ibitekerezo madamu Sezi yavuze ibitekerezo byiza cyane avuga ko M23 ari igihwa inkotanyi zakandagiye cyazikandagije cyazijombyemo ariko sinzi niba zabikoze zibizi ndetse agira igihe avuga ati M23 ni Museveni wongeyeho itariki y'amavuko ya nyakwigendera Kagame mu by'ukuri byose wabihuza kuko bari abantu bahimba ibintu kandi bakazimiza kugira ngo bagere ku byo bashaka njye nanjye ndemeza ko nta mushinga n'umwe agatsiko kagira nta kuboko kwa Museveni reka tujye tureka kuvuga ibintu tubica ku ruhande ngo ni za diplomasi wa mugani kira gitabo Ragel Mondiara na Afrique nabonye honorable Brigitte agifite ntacyo kitatubwiye uretse ko tudasoma cyangwa se niyo dusoma duhaza umuhogo kurusha guhaza ubwonko abanyarwanda nicyo twikunda duhaza umuhogo n'igifu ariko ubwonko bwacu ugasanga inyota yarabwishe abasomye iki gitabo bazi birimo ndagira ngo rero mvuge ko kuva inkotanyi zinjira mu gihugu zikoze ibikorwa by'iterabwoba bikomeye bitatu kandi ubushize twavuze ibijyanye n'ubutabera byanze bikunze ibyo bikorwa by'iterabwoba bizikarifiya nk'abakozi b'ibyaha by'iterabwoba bazabiburana byanze bikunze bajya he bakora iki batwumva ariko bazabiburana igikorwa gikomeye cya mbere ni uguhanura indege yari itwa abakuru b'ibihugu icyo gikorwa ni igikorwa cy'iterabwoba ku rwego rw'isi
kirabitse kirabategereje igikorwa cya kabiri ni igikorwa cyo kuyobya indege bagashimuta nyakubahwa Rusesa bagena Paul ni igikorwa gikomeye ku rwego rw'isi kandi Amerika idashobora kwihanganira nk'igihangange ariyo mpamvu bagomba kwishyura bakakibura ni icyo bita ibikorwa by'iterabwoba ku rwego mpuzamahanga bikozwe ku butaka burenze bumwe bw'igihugu ndetse no mu kirere igikorwa cya gatatu ni cyo kurema imitwe y'iterabwoba hanyuma bakajya gukora iterabwoba mu bindi bihugu wawe madamu Karinganire Prévé yavuze ibyo bakoze muri Congo ariko no mu Burundi bakoze ibikorwa by'iterabwoba birimo ushaka gukora kudeta ibyo byose bazabiburana abantu baricekeye kubera ko bari ku butegetsi nkuko umwe mu bo turi kumwe yavuze ati igihugu ari leta gikora ibyo gishaka ni nkuko urugo burya n'urugo rwaba rukenye umuyobozi w'urugo rwe nyir'urugo yari mu rugo rwe nubwo yaba ari muri kakazu k'ibyatsi avuga ibyo ashaka ariko yo ku kazu agasohotsemo hajambagira byo nagira ngo wenda abantu babyumve ibyo bikorwa by'iterabwoba bitumye amahanga atari indimi abita igikorwa enuze leta y'iterabwoba nibyo kandi bitegure kuzabiburana nibatayiburana ubu ngubu nejo bizaba ngarutse kuri wabana rero ndashima uri mubyeyi sezi wabasabiye imbabazi ari abana bafatiwe ku rugamba ubundi mu mategeko agenga intambara ubufatiwe ku rugamba akerekanwa ntiyicwa aba imfungwa y'intambara ibihugu bikavuga bikagira uburyo bivugana bakabasubizwa ibyo bihugu byaba baje baturukamo cyangwa bagacirwa imanza cyangwa bagasubizwa HCR no kuraruje barabana rero bo FPR inkotanyi karagatsiko kihutiye kuvuga ko bafatiwe ku mupaka bashimuswe kandi amakuru afatika ari uko ubwo ingabo za Congo zabashyiragaho umuriro baratatanye abaturage babafata bageze za Rucuru n'abandi benshi bari gufatwa abagiye bahunga kuko amakuru dufite nuko MONUSCO ifatanyije n'ingabo za Congo cyane cyane ingabo za Afrika y'Epfo babashyizeho umuriro barabatwitse hanyuma batata niko bari abana bafashwe tukaba rero tuhamagara abanyarwanda babana muzi babura babana bagi iwawa bahita bajyana mu gisirikare babana abahutu nibo bajya ku rugamba ku ruhembe rw'umuheto na rya tangazo rya rwa rubyiruko rw'abahutu muri Congo ryavuze ko abana benshi b'abahutu bafatwa amateko bafatwa mpiri bagashyirwa muri ibisirikare kugira ngo bajye kwicwa beparinye cyangwa bakingira ikibaba abicanye nyirizina abana ko aribo bicwa babeshya ngo babajyanye mu gisirikare tukagira ngo natwe koko dusabe leta ya Congo kumenya ko icyo kibazo gihari abana bazajya bafatwa bajye babitaho babasubize mu buzima busanzwe cyangwa bagire ubundi buryo babafata kuko umwana wabaye mu ntambara y'umusubije aho yavuye n'ubundi asubira muri za ntambara bazagira uburyo babafata baca inkoni zamba n'abanyarwanda bafatwa mpiri bafatwa bugwate cyangwa se n'abandi bantu kugira ngo bajye gukora mu nyungu z'agatsiko ngarutse rero ku kibazo u Rwanda ruyobowe nande ndahuza namwe ijana ku ijana nemera ko u Rwanda nta buyobozi bugifite ariko ikintu gikomeye abanyapolitike turi gukora mu nzira politike tutari twumva cyane cyane abanyapolitike b'abanyarwanda nuko tutumva agaciro k'ubuyobozi bw'igihugu ngo twumve ko ubuyobozi bw'igihugu ni nk'umutwe w'umuntu yuboze byose birazamba urupfu barwaje bavuga ko umuntu apfa bwa nyuma mu mutima ihagaze niho bavuga ko umuntu apfuye ariko uyu umutwe wahagaze hasigaye hatembera amaraso w'umuntu ntacyo bakimaze nta kindi akora abari muri koma twavuga ko u Rwanda ruri muri koma
kubera ko rwapfuye mu mutwe umutima ni ugitera umutima ni babanyarwanda ubutegetsi bwarazambye bwazambye butere turabivuga abantu bakavuga ngo murakwiza ibihuha ngo kagamara hari itekinika rikorwa niba rihuze nari ryakozwe muri gereza ubwaryo rya tekinika ryo muri gereza ryahumura abanyarwanda ku matekinika akorwa mu Kagame arahari ibintu tuvuga ni ibintu bikomeye kuko bijya mu buzima bw'abanyarwanda gufata igihugu ukakiyobora mu buryo bw'itekinika uhisha amakuru y'ingenzi ku muntu wagaragaye ko ari imbere y'abanyarwanda nubwo yari umwicanyi nubwo yari ibamba nubwo yari igikoko nuko bamwe muri twe bayivuze nta muhagira abanyarwanda ariko bari bamaze baramubonaga nk'umuntu uhagarariye igihugu nyine uhagarariye agatsiko k'iterabwoba uwo mukuru w'iterabwoba rero ahamaze kugendera ikibazo cyaravutse ahamaze gupfira gushirira ubwonko ikibazo cyaravutse bibaza uko bazabigenza ubwo rero bashwanaga ikibigaragaza ni ibyo byose by'itekinika ariko byagezeho gushwana birakomera kubera ko bari muri wa mugambi uri muri kiriya gitabo twavuze nge nemera ko ni ubusesenguzi bwanjye ariko nushaka nuwagira amaso yose yabibona Kakuta Kagame Kayine Rugaba 3K babonye ibintu bikomeye bashaka gufata ikibazo mu ntoki zabo niho mwatangiye kubona ura muhungu ahora mu Rwanda atangira kwita Kagame anko ubundi mu muco w'ibihugu byigenga muri diplomasi ndetse no mu bubanyi n'amahanga kirazira ku mukuru w'igihugu cyangwa umuyobozi mukuru w'ikindi gihugu avugira ikindi gihugu akirata cyangwa se akigaya kuko iyo bibayeho umuambasaderi w'icyo gihugu arahamagazwa kugira ngo atange ibisobanuro nicyo bita ingerence cyakwivanga mu butegetsi bw'ikindi gihugu iyo bikozwe rero ntihagire reaction ntihagire icyo gihugu kibivugaho haba hari ikintu kibyihisha inyuma ngiyewe mu busesenguzi bwanjye sigaye mbona u Rwanda ari nk'intara ya Uganda kubera iki hari Kagame gihari yagiraga ivogonyo mu bintu twagerageza kumwibukiraho hari ivogonyo no kwihagararaho kumva ko ari akagabo kakicanye nyine kihagazeho nakwica nakurasa noneho kugera igihe avuga ati sinshaka bavugiramo sinshaka ushaka kutwereka inzira tugomba gucamo iryo jambo uburyagiye nk'ifuni heze yasize acanye umubano n'icyo gihugu afunze imipaka ndetse yifungiranye aho ni naho mujya mwibuka ubwo yaratangiye kudurumbanya ubuga Uganda Burundi muri 2015 yashatse kwinjira mu butegetsi bw'igihugu cy'u Burundi kuko yaramaze kubona ko azabigeraho aravuga ati umuperezida wihisha abaturage ayobora atabana nkunda gisovu kibuye ahora bisubiramo buri gihe yibutsa ako kantu burya ngo urucira mukaso rugatwara nyoko ibyo nibyo bari kumucyurira byaturutse byageze rero kuri iyo ngingo aho noneho byagaragaye ko icyo kimaze kwigaragaza Kakuta Museveni gendo nuva nabivuga nk'ubusesenguzi yohereza umuhungu we kugira ngo asubize ibintu mu buryo yarahasirisimbye mu ngendo zigaragara ariko n'izitagaragara buriya hari zigaragara n'izitagaragara izo ngendo rero nizo zavuyemo imico turi kureba gute reka nihute icya mbere hari ibikorwa n'amagambo uriya mugabo generali lieutenant generali Muhoozi avuga yamara kubivuga ubutegetsi bw'igihugu agatsiko k'ikigari kagahita kabishyira mu bikorwa reka tuvuge iby'ubu ngubu ejo bundi ati interahamwe ziri muri Kongo zigomba kwishyikiriza ingabo zacu
bitaba ibyo tukajya kubahashya hanyuma uri ya Kayine Rugaba aravuga interamwe nkanje interamwe azizi gute ko ari umugande ibyo arabivuze FDA RDF itisohora itangazo ishyiramo iryo jambo interamwe amaze kubivuga akibivuga hahita haboneka ibimodoka birenga 30 biciye zambarara bijyanye ibikoresho n'abasirikare za gisoro uganisha kuri Bunagana akibivuga za babamotsi bo mu Rwanda batangira kuvuga ngo intera hamwe ngo ntago zadushobora kubera ko umukuru w'igihugu ibyo nibyo Kagame yajyaga avuga yavugaga ijambo muri parloma bagahita baryikiriza abamotsi ibyo ro biragaragaza ko hari ikibazo cy'imiyoborere mu Rwanda ko karagahungu uri amusore uri amugabo General Lieutenant General Muhozi yivanze mu bibazo by'u Rwanda nkaba numva ikintu tutagomba kububaza impamvu yinjira mu buyobozi bw'u Rwanda atuvangira kandi niki ubwo rero ndagira ngo tuse n'abasoza kuri iyo ngingo ariko ikintu gitangaje wa mukino wabo urashikeje maze kubona tuita mukanya uwo Muhozi wari wavuze ngo bagiye kubakubita ngo bagiye gukubita abanzi ngo ingabo bagiye kubaka ngo ikisirikare cyahimatutsi ngo babice interamwe bazimare ahamagarira abantu bitwa abatutsi kugira ngo ajijishe yisubiyeho ngo iri joro yahamagawe na se yavuze ngo abanzi ngo abicanyi ngo bo muri Kongo bagira amahirwe ngo data yampamagaye ngo ambuza kuzajya kubica ngo kubera ko bafite ibikorwa murabyumva neza uwo mukino ngo yabimbujije ubwo sinkibikoze ngo bagira amahirwe murumva wa mukino bivuze iki ari cyo bihishe ya ntambara bari bashatse gushoza bari kubura itazabahira bari kwisubiraho ntabwo tuvuze rero karagatsiko ira ntambara kari kwinjira bicyo kagamije kubera ko ibibazo byari bigakomeranye baragira ngo twibagirwe zira manza za rusesa bagina baragira ngo babone amafaranga yo kugira ngo babeho bajye kuvurana izo manza ibyo byose tuzabivuga ariko nagira ngo kuri iyi ngingo abanyarwanda babone ko nta butegetsi bafite u Rwanda rubasha uganira shaka kurufata nk'intara ya ntabwo tugomba kubyemera abanyarwanda kazi mwari mudukurikiye ndabona gasta sabye ijambo reka ndangize ndasaba ubutegetsi bwa Kongo ukomeza inzira barimo gutandukanya gatsiko n'abandi banyarwanda kuko ntabwo natwe dushyigikiye agression ntabwo dushyigikiye ubushotoranyi ntidushyigikiye ubwicanyi aba bakoze ibyaha bagomba kubibazwa tubari inyuma tuzabafasha ibishoboka byose kugira ngo Kongo n'u Rwanda byongere bibane nkuko byari bimeze mbere ndashimira rero abadukurikiye abatanze ibitekerezo kandi namwe ntwari zacu mukomere ku muheto igihe cyarageze igihe cyo gucungurwa cyageze mukomere kandi muhumure igihe cyageze kugira ngo tubone ibyo twaharaniye mukomeze rero kandi ndabashimiye cyane ijambo ni ryawe Gaston ndabona watse ijambo murakoze juste umuntu tumwe kugira ngo nongereho akantu kubera inosa yaramaze kurangiza aha nagiraga ngo sobanu avuze ikintu cyo kuvuga ibyo uri ya Muhoza mwene Museveni yavuze ari umuntu witwa Noel Ndanyuze yanditse igitabo ari kubisobanura nagiraga wenda ngo mbisubiremo gake n'abatarumvise icyo kiganiro cyangwa batarashoboye gusoma igitabo cye babyumve nuko muri mu mategeko ya gisirikari iyo umu en officier supérieur umuntu ufite ipeti ryo hejuru avuye mu gisirikari bisohoka muri ibyo bita muri ari parloma irabimenyeshwa noneho bigasohoka no mu gazeti ya leta okay yes rero bari ba Kagame
n'abandi ba general bari bari mu ngabo za gisirikare cy'Ubugande baravuyemo ibintu bisohoke mu gazeti ya leta no kuvuga ko bakira abasirikare b'Ubuganda hari rero mu hozi byari kuvuga ari kuvugana n'abakorege be ari kubivugana n'abasirikare be bari aba Kagame baracyabura abasirikare ba Uganda kuko ntago bigeze bavamo officieroma ntabwo donc batera Rwanda bari abasirikare ba Uganda n'ubu baracyari abasirikare ba Uganda nuko uvuga ko nuriya muhozi ashobora kuza akakomeza muri FPR cyuko NRAFPR serame mushoze biriya rero muhozi avuga ngo bagiye gutera ngo interahamwe cyangwa ngo abandi bantu ngo banga ubutegetsi bwa son oncle nuko uvuga bwa nyirarume Kagame nuko uvuga ko waba umuhutu waba umututsi waba umutwa waba umukongomani ubwo kubwa rwo bwose kuva uvuga uti Kagame arica no kuvuga kuri ya muho urumwanzi wuri ya muhozi ntago ruvuga ngo birya byo kwitwaza ngo abatutsi nukwisha inyuma y'abatutsi kugira ngo bice abanyafrika ibyo rero muhozi byarimo twamaze kubimenya ko nawe ari umusirikari NRFPR serame mushoze se normal ko tubita abavantara ntabwo bari abantu bafite umuco wa kinyarwanda ntabwo ari abanyarwanda bariya n'abasirikari ba Uganda kereka niba byarasohotse muri Moniteur Belge itaba muri Moniteur Belge muri gazeti ya leta itabaho ariko iyo gazeti ya leta ntabwo igize isohoka ngo birukane bari abantu mu gisirikare muhozi rero ari kubwira abakamarade be ko bagiye kwica abakongomani n'abanyarwanda n'abandi bo mu bindi bihugu batemera ubwo butegetsi bwa kariya gatsiko kabo nako nagira ngo nkomfirime nuko murakoze ni kuvuga ngo nkikumvise ni ukuvuga ngo ntabwo bigeze babasezerera mu gisirikare cya Uganda nibigeze baburanisha ibyaha by'uko bataye igisirikare baracyara abasirikare ba Uganda kandi bakayobora mu mategeko ya gisirikare ntibigeze bisohoka mu igazeti ya leta y'Ubugande ko abo basirikare bavuye mu gisirikare cyabo ni ukuvuga ko baracyara abasirikare ba Uganda bariya ba Kagame n'abanyamwasa n'abandi bariya baracyara abasirikare b'Abagande bari mu Rwanda bari kwica abanyarwanda ni ukuvuga bari mu butumwa bari mu butumwa bwara bari muri misiyo niyo mpamvu na muhozi asanza bakamarade be gukomeza iyo misiyo yo kurimbura abanyafrika ibyo ni ibintu byumvikana rwose urakoze cyane rwose ijambo Gaston ndagukunze cyane musaza wanjye ibi bigahura na bya biri tuvuga ngo misiyo yo kuva Uganda bajya guca mu Rwanda batera Congo ça c'est complète merci beaucoup Murakoze cyane banyarwanda banyarwandakazi tugeze ku musozo w'ikiganiro ndabashimira mwese mpirimbanye za demokarasi mwari muri hano ndetse n'abanyapolitike nkashimira cyane n'abari badukurikiye n'abandi bose bazadukurikira mu minsi itaha kandi mujye muduha ibitekerezo mutubwire yenda dushaka no kwibeshya mutubwire mutimutse mutwereke ubusesenguzi bwanyu nkasoza ngira nka Kizito Mihigo nti Rwanda dukunda nzakurinda icyaha n'icyago n'imyitwarire mibi ya kariya gatsiko k'abavantara mureke duhaguruke twamagane aba bantu dukorere revolution kivandimwe naho ubundi murumva ko tuyobowe rwose n'abagande ari bo twita abavantara kuko ibyo bakorana n'urukoza soni n'agahomamunwa ariko nidushyira hamwe tuzatsinda mu Imana y'amahoro ikomeze kubishimira seze ndabona bamanitse ukuboko yeah narishyize akaboko hejuru en fait ni ibyo gasto yaravuze ko ari ikibazo cy'ukuri bari abantu ababita abavantara bafite raison dutegekwa n'abavantara gisirikari mu kindi na muhuzi yavuga abavugana na bagenzi be mu gisirikari kandi ibyo bintu bigomba kuvugwa bigasuzumwa abanyarwanda bakabimenya icyo nashaka kongeraho ntavuze nuko ubushize nareze inkutanyi imbere yanyu imbere y'abanyarwanda imbere y'Imana nanjye noneho ndirega kuko kera mu ishuri nakundaga guseka ba sogokuru ngo bahatswe gute batwigishaga amateka bakatubwira nyine uko bahekaga abantu nkabi biki nge nkumva rwose ni ibintu binte mujinya kuvuga ni comment ça se fait que abantu bahatswe imyaka 400 igashira batabasha kwibohoza
kubere natwe tumaze imyaka 33 tuboke tuburubwinyagamburiro ni muri bimwe nibukana numva byarankoze ku mutima rwose samutushibuku ariko byanteraga umujinya franchement mbese nka nkumva ndabasetse basabye imbabazi rero basugukuru banje abatubanjije bakera imyaka 400 yose basabye imbabazi nabonye ukuntu umuntu ahakwa atabishaka ariko noneho nkaba nyifuza ko twakwikura muri gihake inkota inkota giziduhakishije iki ko nta zadubaye ugira amata imwe ukayiruka inyuma utazi naho uzajya kuyibangurira ahubwo ongeraho ko twaranize noneho ngo twarize twarasomye dufite amakuru dufite iki wenda abakera bo nta n'ikintu babaga bazi abakera babaye intwari sezi babaye intwari ndakorahiye abasogokuru bacu babaye intwari nkubwo nari ndimo nirega rwose basabye abasogokuru bacu ntabwo binavuga byoroshye ntabwo byoroshye tugomba gusaba imbabazi koko kuko twemeye imyaka 28 irashize reka mvuye kuri kamwe igihe cyari iki kugira ngo tubumve urakoze cyane sezi igituma oya ni ukuri nashaka kubasaba imbabazi narabasekaga narabasetse barabarenganyije imana ikubabarenganyije barabarenganyije ibiganiro n'akagaruka impamvu bigaragara ko igihe wari revolute nuko uyu munsi wongeye gusohoka avuga uti reka byibuze twamagane ariko imyaka 33 imaze kuba myinshi banyarwanda banyarwandakazi dukwiriye kwigobotora ingo ya gihake n'iya gikoronizi tuzasubira ku cyumweru murakoze mwari kumwe na Queen Betty mugira amahoro y'imana Murakoze cyane rimine kamera kamera gitangaza baraduhatse n'inkoni iri ku mugongo wadukuye kuri kamera koko ino saa dukuye ko ariwe ufite ububasha uyu munsi urakoze funga nasohotse mita usubirana ububasha bari bufunge uwanyakiriye nafunge bye bye kubya ko batugumishijeho tukomereza ikiganiro se seza yarwose uri imfura uri n'intwari muri imfura nange murakagira imana ikomeze ibishimire